Alright, alright. Oya izi ndirimbo ziryoshye, indirimbo ziryoshye ko bimuze kwihangana. I know, alright, alright. Reka nsuhuze abamaze kuhagera. Buri wese, everybody you're welcome. Reka nsuhuze buri umwe wamaze kuhagera. Hanyuma mu kanya tugiye gutangira. Bobe nagusuhuje. Wiriwe. Mwiriwe neza. Makuru makuru yiriwe. Amakuru turaho. Yeah. Muri amahoro namwe. Turashima Imana. Rurema. None se. Yego. Uru rugendo turarugendanamo dute? Uru rugendo tugiye kurugendanamo neza, abatumirwa bari mu nzira baza, dushimire mu kanya nk'uko gahunda iteye. Ni ikiganiro kiza kuba kimeze neza cyane, kiryoshye, abantu bari buze kutega amatwi bakaganira, hakabaho kuganira, impanuro zigatangwa, biraza kuba bimeze neza. Ariko abatumirwa mu kanya bagiye kuhagera, turabura umunota umwe ku masaha y'ikiganiro kugira ngo amasaha abe amaze kugera. Deja amasaha arageze, gahunda yari saa tatu ku masaha y'i Kigali, so ntibahagera gahunda nk'uko imeze. Turatwara ikiganiro nk'uko cyari icyateguwe, aho uri buze kuyobora ikiganiro nk'ibisanzwe. Ni wowe moderator w'iki kiganiro uri buze kukiyobora nk'ibisanzwe, n'ubuhanga tukuziho. Niko gahunda imeze. Niko bimeze. Icyo nkora, ndaba ndi ku buhanga bw'ibyuma, ndeba niba kavurime kameze neza, nshishamo ijisho nkareba. Nuko biza kugenda nk'ibisanzwe. Muri seve yanjye ntibazambatse ngo niba hari ikindi nigeze kuyobora. Uzima kuyobora abantu. Ibingibi bizaba biri muri seve. Ya, ariko reka nsabe One National Radio, account ya One National Radio izamuke, ize aha hejuru, igomba kuba iri aha hejuru. Ya, reka mbasabe, niba bahari, account yabo ndayishaka kugira ngo ize izamuke hano. Yes. Hanyuma, abatumirwa, ubu ngiye gufunga mike, muga, umva ngo stage it's yours, iki kiganiro ubu ngiye kugifata mu nshingano zawe, ngiye kugifata, ndongera gufunga mike. Mu nshingano zawe, abatumirwa baje, usigira abatumirwa baje, kuri buri busige gutya ngo mbege icyo vuga. Abatumirwa ndabona, honorable Papa Vincent Biruta yahageze, Vincent Karega yahageze, arahari. Ko n'abandi bari mu nzira, ngiye kumyutinga, hanyuma noneho nshake n'abo bandi, hanyuma nawe umunyakirire, hanyuma unategura uburyo uza kuyobora kino kiganiro. Tunabwira abantu basharinge space, bayisharinge ahantu henshi cyane, abantu hirya no hino baze, kugira ngo ntibaze gucikanwa n'ikiganiro. Mbere y'uko ugenda utunyuriremo kwaza abatumirwa b'iki kiganiro bahageze, bamenye abari nuba turi buganire nabo. Ubabwire insanganyamatsiko, hanyuma ugende ubahamagare, ndasigara ku rugo. Urakoze cyane. Ikiganiro cy'uyu munsi, topic nk'uko muyireba, u Rwanda, abanyarwanda bifuza, niyo tema cyangwa niyo topic tugiye kurwaniraho. U Rwanda, abanyarwanda bifuza ni uruhe? Of course ni urunguru rujya mbere mureba byo, ntabwo ariko turaza kubivimuzi. That is your responsabilité neza kudutwarayo. Hanyuma dufite abatumirwa, turi kumwe na ambasada Vincent Karega, tuba turi kumwe na Dr. Thomas Muyombo aka Tom Cruise, tuba turi kumwe na Mr. Ignace Kabagamba, turaba turi kumwe na One Nation Radio. Yitwa Ignatius Kabagamba cyangwa Ignatius Kabagamba, ariko no mugibura si Ignatius se, mu yandi magambo muze kudufasha muzikwiganira amazina. So urakoze cyane kugira ibyo zina neza. So nibo turi kumwe, nibo tuza kuganira nabo uyu munsi, baraza kutuganiriza, ni nararibonye, baraza kutuganiriza, kandi ikiganiro kiraza kugenda neza. So reka mbe mutinze, wumvisha abantu turi kumwe uyu munsi, hanyuma noneho mshake abatumirwa abatarahagera. Mugabe, stage it's yours, ikiganiro ni wowe ugiye kukiyobora.
Tuzabona atanu dutegerejeho gatoya. Godfather. Yes, sir. Okay, good. Mbanze msuhuze abantu bose bari aha ngaha abitabiriye kino kiganiro. Nshimire na Godfather, nshimire n'abandi bose abari bukenere iki kiraba ari ikiganiro gifunguye kiri live kuri X kandi kikaba live kuri YouTube channel ya One Nation Radio n'ijwi rya Diaspora. Abatumirwa Godfather yabavuze, dufite Ambasada Karega akaba ari umudiplomate ubimazemo igihe kandi w'umuhanga, tukaba dufite Gracious Kabagambe akaba ari head wa corporate communications kuri University of Rwanda. Turaba turi kumwe na Dr. Muyombano, Tom Close akaba ari umuhanzi akaba n'umuganga akaba na ambasaderi wa gahunda yo gutanga amaraso, ariko ntabwo akiri ambasaderi ahubwo nabonye na kabinete yaramwaprovinze nka direct ubishinzwe araza kudusobanurira birenzeho. Turafungura microphone ku bantu benshi muri iki kiganiro. Twifuje yuko twubahiriza ibintu my sister Sylvia Nsangas ahora ambwira byo kubahiriza ihame ry'uburinganire, kandi ari byo kuko nicyo cyerekezo cy'igihugu cyacu. Twamutumiye ndetse dushobora no gutumira abandi, ariko bamwe batubwira yuko bahuze cyane. Ariko reka tugerageze, kiraba ari ikiganiro gifunguye abantu bari bwifuze kuvuga nyuma y'aba speaker no kubaza no kuganira baraza kuba bafata ijambo. Iki kiganiro nitugitangira kiraba kiramara isaha imwe n'iminota 15 nishobora ariko ntabwo dushaka kurenza kubera abantu bamwe baba bafite inshingano, abandi uyu ni iminsi y'akazi, abantu biriwe mu kazi, abantu bafite ingo nibyo barimo kumanaginga bitandukanye. So ibyo ndabizirikana. Ikindi kino kiganiro kiraba mu Kinyarwanda. Mumbabari aho ndibugenda mvangamo Icyongereza cyangwa se Igiswahili muranyihanganira, aho amagambo y'Ikinyarwanda agenda banda make ndiyambaza Godfather cyangwa se nyavuge muri urwo rurimi. So muri make ababa bifuza nk'uko yabivuze insanganyamatsiko arabari niyi mureba hejuru, u Rwanda abanyarwanda bifuza, u Rwanda twifuza. Ndabizi yuko hari ibyo twagezeho, hari aho tuvuye n'aho tugeze. Nituvuga u Rwanda twifuza, turareba u Rwanda twifuza mu myaka itanu, u Rwanda twifuza mu myaka iri imbere, u Rwanda twifuza kuraga abana bacu n'abuzukuru, u Rwanda dushaka nk'igihugu kitubereye kiduteye ishema ni igihugu kimeze gute. Turareba kuri turaganira ku bintu byinshi cyane bireba ubuzima bw'iki gihugu, turebe how we can uko dushobora kugiteza imbere kurushaho, ndetse mu mboni z'aba batumirwa. Sinzi impamvu hari uwahageze witwa Mr. Gracious Kabagambe urahita uba speaker, witusaba speaker, ndakwemerera ndahari. So ni gutyo ikiganiro giteguye, mu kanya turaba dukomezanya n'abandi bose kuko dutegereje abatumirwa bacu ko bahari. Godfather tunyurizeho na ka karirimbo ka kandi yanyuzagaho, ariko nyamuneka Godfather uretse kunyuzaho indirimbo zo kwamamaza, ntabwo igihe cyo kwamamaza kiragera, tujye twubahiriza itegeko uko rimeze. Nuko gahunda z'igihugu ziba zimeze kugira ngo turusheho kuba tumeze neza. Murakoze Godfather, dushyira ku karirimbo. Okay, thank you so much. Urakoze Mugabe. Ibi bintu bisaba ubunyamwuga, bisaba kugira ngo umuntu abe yaragiye no mu ishuri y'amakarita yo muri RMC, burya bya bintu
citizen journalism dukora itandukanye n'iyanyu muga. Urakoze cyane ngushimire. Thank you so much. Ndabona Dr. Tom Close yamaze kuhagera. Kabagamba twaguhaye mike ubwo nibigukundira papa uzamuke. Hanyuma turaje mu kanya nyuma y'akaririmbo aba bana bati icumu n'ingabo. Mugabe ndabona abatumirwa bamaze kuhagera. Dufite igihe gito nk'uko bivuze, dufite igihe gito gishoboka, dufite isaha n'iminota, kandi hamaze kurenga iminota 10 kugihe twari twihaye. So ntabwo tuza gutinda. Ndabizi network sometimes ziba zimeze nabi zisimbuka, abatumirwa nibaza bakajya bavaho, muraza kwihangana abari muri audience kumva ko ni ibyangamura bimenyereye, ariko ikiganiro kiraza kugenda neza. Mugabe, so vorani yawe. Murakoze cyane Godfather, thank you so much. Batumirwa bacu ndabahaye ikaze kandi ndabashimiye ko mwitabiriye, ndetse namwe bitabiriye iki kiganiro mwese ndabasuhuje. Nizere ko Imana yabarinze mumeze neza. Ndagira ngo checking microphone n'abatumirwa. Ambassador Vincent Karega, are you online? Mwiriwe. Ambassador Mwiriwe. All right. Mr. Ignatius Kabaga. Hello. Ambassador Yaj. Karibu Ambassador. Yani ni bigishwa kwa ikizo cha network, ambassador wafungura mike hanyuma tukumva niba tukumva sound yawe. Bo bafite network, ni kizo cha network waregerageza tukareba niba. All right. Dr. Tom Close nawe ndabona yahageze, yafungura mike tukumva niba tumwumva. Mwiriwe, muraho neza. Mwiriwe Dr. Muraho. Karibu karibu cyane. Hari hacetse cyane. Yeah. Gracious Kabagambe urahari? Mr. Gracious Kabagambe. Ndahari, uranyumva? Wiriweho neza, uri amahoro? Mwiriwe, ndabashimira ko mwateguye iki kiganiro. Nshimishijwe nuko tayari hariho abantu benshi. Kugira ngo twiganirire, wa mugani hari abatumirwa ariko n'abandi bose bazi iby'i Rwanda, aho tuva, aho tugeze n'aho tugana. Nshimishijwe no kuba iki kiganiro kiri bube as interactive as possible. Murakoze. Urakoze cyane. Icyo nicyo nshinzwe, kugira ngo kibe interactive as possible. Ambassador mwahageze. Urakoze. Ambassador uratwumva? Ambassador Vincent Karega uratwumva? Ambassador, okay. fungura microphone yawe, unmute your microphone kugira ngo tukumve. All right, so ngiye kumanura nongere muzamure bo. Nta kibazo, nta kibazo. Abari gato cyane tuwakawa kwakira Dr.
Tom Close reka nze ariko reka banze ambassador nari nkumanuye ambassador nari nkumanuye gato kugira ngo nongere nkuzamure kuko hari igihe umuntu azamuka ariko ni ikibazo cy'amajwi ntibikunde ngiye kongera kubazamura twumve niba twumvikana n'uyoboye ikiganiro wakongera ukarequestinga mic tukakuzamura bobe wakwakira Tom Close kugira ngo tubikore neza biramfasha yuko ibi biyobora ukuntu ngiye kubishyira muri gahunda ariko ambasada nahagera undya kara godfather igracias kabagambe wadusuhuje wadukurikiye wumvise aho tugana u Rwanda rufite aho ruva naho rugana nkunzi ijambo usorejeho aho ruva aho tugeze naho tugana u Rwanda abanyarwanda bifuza mu mbori zawe ni urumeze gute murakoze hear me now clear very good so mu byukuri iki kiganiro Robert Godfather Ambassador Karega n'abandi batumirwa and participants bose bari aha ngaha iki kiganiro mu by'ukuri kiri bunatworohere kubera ko mugitegura nta nubwo mwari muzi ko ejo yesterday Perezida wa Repubulika Paul Kagame yari buzagira ikiganiro na RBA cyagizwemo uruhare n'ibitangazamakuru bitandukanye I have a feeling ko abantu benshi bagikurikiye so yatubwiye ibintu byinshi bamubajije ibibazo byiza arabisubiza abikubiyemo amateka bikubiyemo n'icyerekezo so u Rwanda twifuza rero turaza no kubisubiraho mu buryo buri detailed ariko igihe icyo nakuyemo gikomeye n'u Rwanda one rumaze gufata ishusho yuko ari ibintu bishoboka byinshi abanyarwanda bashyize hamwe ubuyobozi bwiza nta kidashoboka cyane cyane ko abajya bagerageza kutudindiza ibyo twebwe tuba twihitiyemo nk'abanyarwanda byagaragaye cyane over the last 30 years nakunze assurance yatanze avuga ati Rwanda will continue to progress Rwanda ruzakomeza gutera imbere every year kandi biriya ntabwo ari politique cyangwa se wanda ni politique nkuko yavuze ati politique nubwo ushatse dushatse twese twayijyamo kuko nta naho wayikwepera kuko nutayijyamo wizagusanga aho uri usa naho wihishe so message narayikunze cyane avuga ati u Rwanda ruzakomeza gutera imbere every year ibyo ngibyo ndabyemera n'undi wese yabyemera on the evidence and thank you for allowing us gukomeza gukoresha ikinyarwanda icyongereza bazi igifaransa nabo ubwo bari bagikoresha on the evidence y'imyaka 30 ishize nta na rimwe nigeze mbona dusubira inyuma so confidence uwaba adafite confidence ngo yemere ibyo Perezida Kagame yavuze ejo ko imyaka 30 ibigaragara bimaze kubakwa bikwiye kuduha icyizere ko in the next 10 20 30 years dushobora gukora actually nubwo birashoboka cyane ko twakora twagera twakwigeza kubirenzeho kubera ko aho twatangiriye 94
bibiri 2010 ubu ngubu imbaraga dufite the foundation is much stronger rero nibyo ngibyo giye numva mu ntangiriro navuga mu magambo mu ncamake ko icyizere dukwiye kugira twese dukwiye guhurizaho ko ibyo tumaze kugeraho mu myaka 30 biduha intangiriro nziza biduha ishingiro ryiza ry'uko in the next 30 years we can do a lot more Rwanda rujya ruba compared to Singapore comparing anaruko kubera ko it's also igihugu gitoya kandi cyabaye transformed in a record short time so muri kije rero natwe dufite record yacu by the way yuko tumeze uko tumeze ku nguko in the shortest time possible urebye aho twari turi muri 94 and I really like the presence of ambassador Karega he's been part of this leadership at the highest level cabinet member ambassador so he's going to guide us aburi abafite abafite mu mutwe we mu on his fingertips where we came from where we are and where we are headed but ikizere cyanje I hope uko ngisharinga nabandi the confidence we have in our present and the prospects of the future rakoze urakoze cyane ambassador niba yahageze aze kutumenyesha ambassador niba wageze afungura microphone ukadusuza urakoze bwana kabagambe ambassador niba wageze uducire aho ugerera hose fungura mic dusuzeho hanyuma turaza kuguha ijambo Dr. Thomas uraho muraho neza Robert amakuru y'imitsi myinshi amakuru ni meza cyane turaho turashima Imana Tom nibeshyuri wo mu iyihe generation after genocide cyangwa before after genocide cyangwa before ndo niba ndu mu millennium sinzi niba ndivuze neza ndumva ko ari wa mbere wa genocide ibi biranshimishije kuko urumva tumaze gutega amatwi kabagambe he has also been a part amaze igihe nawe mu mirimo ya leta cyane so wa kera turaziranye kuva kera nondeho wowe we avuze u Rwanda yumva yifuza avuga foundation avuga ibyo president wa republika avuga akurumva jye buriya njye ngira ikibazo iyo nkubajije ukambwira ibya nyakuba president wa republika ku mukotinga ndabyemera ariko mbashaka ibitekerezo bya ku giti cyabo bwanda to alo ni Karega nagerageje ariko sinzi icyabaye kugira ngo ntaboneka oya ambassador we komeza uvuga ubwo Tom uba wihanganiye abakuru buriya umuntu mukuru yahageze ndaza kukwakira nyuma ambassador welcome karibu murakoze cyane Mugabe na godfather Ignatius na Tom Close nishimiye kubana namwe Novice nakurikiye uko akabagambe yadutangiriye ikiganiro nkuko mwakibuze ngo n'u Rwanda dushaka mbere yo kugira urwo dushaka u Rwanda tuvuyemo cyangwa twa aho rwanyuze nta utahazi harakomeye cyane twari dufite amateka akomeye kera mbere y'abakoloni aho abanyarwanda bari umwe bafite umuco umwe intego imwe banakorana hamwe turahungabanywa n'ubukoloni biba bibi cyane kurusha na nyuma y'ubukoloni aho leta zakurikiye zaduciyemo ibice kugeza ku gihe cya genocide yakorewe abatutsi muri 94
aho n'ibice byari byaragezweho byarahuhuwe, abantu barapfa miliyoni, abandi barahunga, n'ibikorwa remezo n'imitungo y'abantu bwite byo mu gihugu birasambuka biba bibi cyane. Nyuma rero yo kwibohora, jenoside igahagarikwa, impunzi zigacyurwa, ari za kera n'izari zagiye muri 94, umutekano uragaruka, ndetse hajyaho leta y'icyuho n'icyerekezo cy'ubutabazi, Abanyarwanda barongera baratura baratekana, hajyaho icyerekezo n'ubukangurambaga ku bumwe, ubwiyunge, ubutabera bwunga, gusana imitima, kugerageza gusana ibyangiritse, ibikorwa remezo, inzego za leta n'izindi nzego, mbese gutangira buri kintu, guhera ku buhinzi, ku mashuri, ku mavuriro, no ku bindi byose byatumye ubuzima bwongera kugaruka mu Rwanda. Ariko ntibyari byoroshye, ubukene bwari bukabije, agahinda, ihahamuka, ndetse n'abacengezi, intambara z'abacengezi zaje gukurikira, nabo barekereje bagifite bokamwe na ya ngengabitekerezo ya jenoside yakorewe Abatutsi. Kuri uyu munsi rero tukaba tuvuga u Rwanda rubarirwa mu bihugu muri Afurika bitera imbere ku buryo bwihuse, wareba urwego tugezemo ku bumwe bw'Abanyarwanda, ku myumvire y'Abanyarwanda, ku burere n'uburezi, ku burere mboneragihugu n'uburezi byageze mu Banyarwanda, ku bucuruzi, ku kubaka ubukungu budashingiye gusa ku buhinzi gakondo, ahubwo ari ubwo buhinzi bwaravuguruwe cyane bujyamo amajyambere menshi n'inganda zunganira ubwo buhinzi, haza za serivisi zirimo ubukerarugendo, zirimo amabanki, zirimo ubwishingizi, birimo uburyo bwinshi butandukanye bwo kugeza amafaranga ku bantu cyane cyane abikorera, haje ubucuruzi butandukanye, haje za serivisi nk'iz'indege, haje ibyanya ndetse n'inyubako z'inganda, mubona ari Kigali, ari no hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu, ibikorwa remezo nk'imihanda, amashanyarazi, amazi bigera kuri bose ku gipimo. Umuntu yavuga ati urebye aho twavuye, nko kuva ku mashanyarazi yari munsi ya 10%, tukaba tugeze hafi 80%, n'amazi nuko, n'ibindi byinshi, za optical fibers zituma abantu bagira itumanaho ryoroheje, IT, internet, ndetse noneho n'ubucuruzi kubera n'imiryango tubamo, East African Community, ndetse n'ubundi bufatanye n'imikoranire n'ibihugu ku giti cyabo ku isi, kuko n'ububanyi n'amahanga bwaragutse, umubare wa za ambasade bikubye inshuro zirenze enye ugereranyije n'uwo twari dufite muri za 95, natwe twafunguye nyinshi hanze n'izindi nyinshi zifungurwa mu gihugu, hakaba n'ibihugu bikorana n'u Rwanda ariko bihagarariwe mu bihugu duhana imbibi nk'i Bugande cyangwa ibya hafi nka Kenya na Tanzania. Ndumva umuntu yavuga ko tuvuye kure cyane, tugeze kure ariko kandi tugifite icyerekezo 2050 kizadufasha kurushaho kugeza kure, tugashimangira cyangwa tukagira ubumwe budakuka, tukagira amahoro n'umutekano birambye, tukagira imibereho myiza kuri bose, tukaresha twese imbere y'amategeko, kandi tukaba igihugu kinejeje, gishimishije buri wese, ndetse kinafite uruhare rukomeye mu majyambere ya Afurika. Ndumva araho nabaminiye, ubu ngubu mugihe ntegereje ibindi bitekerezo cyangwa ibibazo. Urakoze cyane Ambassador Vincent Karega.
abadukurikiye ndetse n'abo turi kumwe, iki ni ikiganiro turi kumwe n'abatumirwa Ambassador Vincent Karega, turi kumwe na Mr. Ignatius Rwema ho Kabagambe, akaba ari Head Corporate Communications University of Rwanda. Turi kumwe na Dr. Tom Cross, akaba ari umuhanzi, akaba ari n'umuganga wabigize umwuga, ndetse tukaba turi kumwe namwe mwese mwitabiriye. Turabaza kubahereza ijambo muri iki kiganiro, tuba turareba u Rwanda abanyarwanda bifuza. Tumaze kumva Bwana Ignatius Kabagambe, tumaze kumva Ambassador Karega, ndetse nanabashimira cyane. Ariko hagati aho hano ukuntu dukora, abantu bari hano, abo wumvise n'abo utarumva, ukaba ubona hano umuntu wari warautazi ko aba hano, you can follow each other. Udukomeze umuryango mugari w'abanyarwanda kuri X, nabyo ni ingenzi cyane. So ni ingenzi cyane kugira ngo we keep the discussion ikomeza. Ikindi, hari ukurikije kuri iki kiganiro dufite, hariho aho twagiye dushyiraho tugaragaza space abatari bufata ijambo bakwandika, abatuka nabo mbaye mbahaye isinde, nzatukana ikindi gihe nta mwanya mfite wo gusoma ibitutsi, ko kubera ko iyo mutukanye biba bisaba nk'ubu ngubu nyoboye ikiganiro biransaba gusoma every comment no kumva buri muntu. So ntabwo nshaka gusoma ibitutsi, thank you. Ikindi narakomeza mvuga ibintu byinshi, ndahari umugabo Dr. Tom Cross arahari, hize Merinio, n'abantu bavuga twumvise Ambassador Karega amaze igihe cyane muri iyi leta, ndetse na Kabagambe bari mu bantu batumye ibintu bishoboka bayobana nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ariko bakora uko bashoboye, bahanganye n'ibibazo kuva since 1994 kugeza tugeze muri iki gihugu. Byo Karega yavugaga byo twagiye tugeraho nk'igihugu, ni ibintu abantu babigizemo uruhare. Ariko hari abandi baje kuvuka nyuma nabo b'Abanyarwanda, kandi baba abana bacu, barumuna bacu, barimo Tom Cross. Tom Cross uraho? Yego, ndaho, meze neza rwose. U Rwanda wifuza rumeze gute? Urakoze cyane Robert. Mbanje gushimira abateguye kino kiganiro ino space. Niby'agaciro guhabwa n'amahirwe yo kugira icyo wenda mvuga, ariko niby'agaciro kubona ino platform hamwe n'abo twakwita abo tureberaho ba role model, barimo Ambassador Vincent Karega, barimo Ignatius, ndetse n'abandi, kugira icyo tuvuga. Wenda niriwe nizimba mu magambo, aho tuvuye nyakubahwa Ambassador amaze kuhavuga, urugendo rwari rurerure, umusozi wo kurira wari munini cyane, ariko byarashobotse kandi nanone nta wavuga ko byabaye ibitangaza bivuye mu ijuru ngo byiture hasi. Hari abagabo bafatika barangajwe imbere n'umukuru w'igihugu dufite uyu munsi, batumye bishoboka. So u Rwanda rero jyewe nifuza, kandi nkeka ko hari n'abandi benshi dushobora kuba duhuje icyifuzo, buriya nk'umuganga kugira ngo umuntu abashe kugaragara, wenda agire ibyo ushobora kumumenyeraho, muremure, mugufi, inzobe, kwirabura, kugira ijwi rinini, kugira umusatsi wenda w'umweru cyangwa wirabura, ibyo nakwita nyine ibigaragarira amaso bigira ibitagaragarira amaso kandi bibigenga. Ni ukuvuga ngo ibyo twakwita nka physical cyangwa phenotype igira icyo bita genotype ibigenga. Wenda dukoresheje nk'imvugo za wenda zo muri IT,
hari ibyo bita software na hardware. So hari ibintu byinshi tubona tubonesha amaso yacu, ibyo tumaze kugeraho byavuye mu byuya, byavuye mu kurara amajoro, n'ibifatika. Hakaba rero hari ibidafatika kandi ari nabyo bigenga ibifatika. So wenda ntiriwe nanone nkomeza gutinda muri iryo gereranya, icyo nshaka kuvuga ni ikintu bita moral fabric. Sinzi ijambo ndi bukoreshe ry'ikinyarwanda kugira ngo gisobanuke. Ni ukuvuga ngo icyo ubumuntu bw'umunyarwanda bwubakiyeho, ndifuza nyine u Rwanda rugifite kandi gikomeye. Ni ukuvuga ngo umunyarwanda, ubunyarwanda bwe bukaba buremereye kurusha inzara, kurusha ubukene, kurusha kuko ibyubatswe, hari ibihugu byinshi byamaze gutera imbere ariko byarangiye bisenyutse. Ubwo dushobora gufata ibihugu wenda tuvuge nk'urugero nka Libya n'ibindi, sigize wenda gutanga ingero, ariko ni ukuvuga ngo umunyarwanda, u Rwanda nifuza n'ururimo umunyarwanda, ushyira ubunyarwanda imbere kurusha ibibazo arimo, ku buryo ashobora kwemera kurupfira, ashobora kwemera, of course arababikora, ariko ku bwanjye nakwifuza ko ari ibintu byaba biri common, ikaba ari nka karakteri cyangwa nka characteristic y'umunyarwanda. Dufite amahirwe yuko dufite umukuru w'igihugu ujya bitwibutsa buri munsi, ntashobora kuvuga ngo asibe gushyiramo urugero rw'uko umunyarwanda akwiriye kubatekereza, rw'uko umunyarwanda akwiriye kubakora amahitamo ye. Ikindi ubwo nari mvuze nyine ni u Rwanda rufite ishusho y'ibidafatika. Ni ukuvuga ngo u Rwanda umuntu ashobora gutekereza ari umunyamahanga akarubonera ishusho. Uno munsi tuvuge Israel, biroroshye ko uramutse uvuze Israel tuvanyeho ibyo muri Bibiliya hari ukuntu abantu bayizi. So jyewe nifuza u Rwanda rumeze uko, u Rwanda rudakandika. Umukuru w'igihugu yigeze kubivuga ati ntabwo dukandika, nifuza ko twagira u Rwanda rumeze uko, rutareba ubuto bwarwo, rutareba wenda ngo tugeze aha ngaha mu bifatika by'iterambere, ariko ruvuga ruti dushobora no gupfira moral fabric yacu. So turi mu nzira nziza jyewe uko mbibona, kubera yuko ni ikintu kimaze kubakwa, ariko kugeza uno munsi niba wenda dushobora kubona umuntu umwe ushobora kuva hano twari turi kumwe muri izi space ejo agahita agenda agatangira kuvuga ibintu bitandukanye n'ibyo wenda yajyaga avuga, ndifuza yuko tuzageraho umuntu tubona uri fiziko uvuga ibyo avuga uno munsi na nyuma y'imyaka ibiri itatu biba bidahinduka, kandi birashoboka. Soza rero ni ku Rwanda rumeze ubu, u Rwanda rufata ibyemezo by'aho rugana rutagendeye mu kigare, bikaba ariyo nyine yashusho umunyamahanga ashobora gutekereza u Rwanda akaruha. Ni ukuvuga ngo aho umunyarwanda ari, aho umunyamahanga ari, yakumva u Rwanda akarufata nk'igihugu kitagamburuzwa. Muri make nuko nguko nifuza u Rwanda rw'ejo hazaza, niko tumeze ubu, ariko ndifuza icyo nakwita nka garanti. Ni ukuvuga ngo kuba nzi neza yuko nuno munsi niyo napfa mfite abana baracyari batoya, ariko nkumva ko ari rwo Rwanda bazakuriramo nabo bakaruraga babo gutyo. Ambasade yigeze kuvuga ukuntu mbere yuko ubukoroni buza mu Rwanda, u Rwanda rwari igihugu gikomeye mu buryo bw'umuco, mu buryo bw'imibanire y'abarutuye, hanyuma iyo moral fabric iza kwangizwa. Hari abantu benshi ibi bintu bashobora kubyumva bakaba banabigeho n'impaka, bakumva ko wenda ni ibintu byikoze kuko twari weak nk'Abanyafurika, ni gute umuntu ashobora kuza akavika narange akaza akaduhindura. Ariko iyo ugiye mu mateka usanga byarakozwe ku nyungu zo kuba twahinduzwa ingaruzwa muheto, bishobora no kugenda bikagera naho umuntu uvukana n'undi ashobora kwicana umwe akica undi ngo kubera ko ngo yahawe connotation imeze gutya na gutya, yangirijwe ubumuntu bwe bwangijwe igihe runaka akamugirira nabi. So
Iki ni cyo gihe cyiza turimo cyo kubirivasinga kugira ngo bisubireho byari biri, kandi kubw'amahirwe dufite ubutegetsi, dufite umuyobozi umukuru w'igihugu cyacu Paul Kagame wabyimakaje imbere, ndetse n'umuryango ayoboye wa RPF n'andi mashyaka, sindi umunyapolitiki, ariko impamvu ndimo mbikomozaho ni uko turimo turinjira mu gihe cy'amatora vuba ahangaha mu minsi mike iri imbere. So turi mu nzira nziza ituganisha kuri uwo munyarwanda gihe numva nifuza. Dukwiriye kudateshuka ngo wenda iyo nzira tuyitakaze, dukwiriye gukora ku buryo at least iyo consistency ibaho mu gihe runaka. Buriya baravuga ngo iyo ushaka guhindura, kwiga ingeso nshya, ugomba kuyisubiramo at least ngira ngo ni iminsi 30, ni iminsi 90, ni nk'ibyo ngibyo. So niba dushaka kugira ngo tugire consistency muri character dufite, uko abantu batudefininga nk'igihugu kimaze gutera imbere, bigeze kuvuga Singapore yo muri Afrika, dukeneye some kind of consistency kumara igihe runaka. Dukeneye icyo kintu, ndetse dukeneye gufata ibyemezo tutagendeye mu kigare, tutanagendeye ku gitutu, tukavuga tutaye niyo mahitamo yacu, ndetse tukaba twanayatsira mu gihe byabaye ngombwa. Usibye ko buriya nta muntu waza ngo afate igihugu kigizwe na miliyoni z'abantu ngo icyemezo bafashe ashake kugihindura bose bacyumvikanyeho. Iyo niyo submission yanjye. Murakoze Bwana Bob. Murakoze cyane Ambassador Karega. Adusobanuriye agiye nyuma cyane, adusobanuriye kuva mu mateka y'u Rwanda uko abanyarwanda bari bameze, atugira mu bako igihe cy'abakoloni. Bob urimo kumvikana? Hari umuntu urimo kumva Bob ko ntari kumwumva? Hari utanyumva se? Yenda mwumva? Arumve Karega, yenda ndamwumva. Okay, kamyutinge ubwo ningire nagira ngo tumenye kumvikana. Ambassador Karega, dusubiriye uko u Rwanda rwari rumeze mbere y'abakoloni, igihe cy'ubwami, tugira mu gihe cy'abakoloni, igihe cy'ubukoloni, tugerera mu gihe cya Repubulika ya mbere n'iya kabiri, ndetse kugeza igihe cya Jenoside no kubohorwa kw'igihugu, naho tugeze n'ibyo tumaze kugeraho. Ibyo ndabishima cyane, n'uburyo bisobanuye neza. Kabagambe nawe atubwiye ko dufite foundation. Tom Cruise atubwiye kuri national character. Ndabikunze cyane ukuntu mu Merino ari idealist. Atubwiye kuri national character, atubwira cyane cyane ku bijyanye na character y'igihugu, which is really fine. Ariko ndashaka ndanabashimira mwa bagabo mwuko muri batatu, ukuntu rwose muvuze neza, muri abahanga. Ndanabikunze cyane. Biragaragara ko kino kiganiro nagitinya, ariko kiraza kunyorohera kukiyobora, kuko ndumva abagabo bose hari ibintu bahurizaho. Godfather guhaye uburenganzira ku bantu bari busabe kuba ba speaker, aba ari wo ubemerera cyangwa ubangira, kuko jye nta mwanya mfite w'ibyo ngibyo. Ikindi, mbere yuko nongera mfata ijambo ngo ndihereze aba banyarwanda bose bari hano, ndifuza gusubira gusa kuri aba batumirwa bacu. Buri muntu ndabaza ikibazo kimwe, icyo muri buhurireho. Icya kabiri, ndakenera igitekerezo cya buri muntu uko abyumva ku giti cye. Ikibazo muri buhurireho, hariho u Rwanda twarazwe, u Rwanda rwanyuze mu mateka, u Rwanda turiho ubungubu. Iyo tuvuga u Rwanda twifuza, ndakeka yuko turimo kureba ejo. Tom Cruise yabivuzeho ukuntu ko we yifuza garanti, and I love that. So Ambassador Karega, hari garanti ubona? Muri garanti yubatse gute? Murayibona? Urabona ejo hazaza ukabona garanti? Gracious Kabagambe nawe uragira icyo ubimbwiraho, ndetse na Tom Cruise nubwo abivuzeho. Ndagira ngo turenze amaso uyu munsi turebe mu myaka itanu, basi tugeze mu myaka icumi. Garanti urayibona? Murayibona? Urakoze. Mfite icyizere gikomeye kandi gifite ishingiro ko u Rwanda rutazasubira ibubisi,
hahandi habinasobanuye kuba dufite ungana na Dr. Close Tom Close avuga kuri yasobanuye nuko hari icyo yabonye cy'ubudasa kitameze mu Rwanda nyine rwari rwarangiritse rwari rwaracitsemo icyizere. Ndibuka mu ntangiriro nyuma yo kwibohora abanyamahanga ndetse n'abandi bose intambwe zose twateraga barazinengaga bakatuvuga nabi bakavuga ko bitazamara kabiri bakanavuga ko abanyarwanda abahutu n'abatutsi nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ntabwo bazongera kubana bakanareba bagasanga nta butabera na bumwe buzashoboka kugira ngo ibibazo by'ingutu byari byarabaye mu gihugu bizabonere igisubizo. Ariko uyu munsi iyo turebye twebwe abakuru twabigizemo uruhare nk'uko mubivuga ari ukubaka izo nzego n'ibitekerezo n'ingamba byo kunoza umubano n'imibanire hagati y'Abanyarwanda ari ukongera kubaka icyizere hagati y'Abanyarwanda ubwabo no kumvikanisha ko ubumwe buruta ubutatane ndetse akaba ari nabyo byatubyariye gukorera hamwe no gukorana no guharanira ubwiza bw'u Rwanda. Uyu munsi tukaba dufite ubukungu wavuga ko busumba ubukungu u Rwanda rwagize mu gihe cyose tuzi mu mateka. Tukaba tumaze imyaka 30 mu mudendezo n'amahoro adahungabana, akaba ari nk'ubwa mbere kuva aho abakoloni baziye twareba igihe bameneshaga Musinga, tukareba igihe Rudahigwa yamaze n'ukuntu yapfuye ku buryo budasobanutse n'uburyo MDR Parmehutu yazanye revolution n'uburyo umwami Kigeri nawe yameneshejwe hanyuma haza Repubulika ya mbere n'iya kabiri ishingiye kuri bya bitekerezo bidutatanya biduhungabanya bitanashoboye gukemura n'ibyo bavugaga muri revolution ubwayo ko rubanda nyamwinshi uko bayivugaga ariyo igize amahoro n'umutekano. Urebye amajyambere, urebye ubukungu kane ntabwo rwari mu bihugu biganirwa cyangwa bivugwa nk'ibihugu biteye imbere nk'ibihugu bikemura ibibazo by'abaturage babyo kandi n'impunzi za 59 zikiri hanze hatari na gahunda yo kuzazicyura ahubwo yangengabitekerezo yigishwa mu mashuri ariyo yo mu mibanire. Uyu munsi rero tukaba tuvuga ndi umunyarwanda atari ukuyivuga gusa tukayibaho tukayibamo. Ndibuka twe tuvuye hanze dutashe igihe umuntu yashaka nko gufata lunch igihe cy'akazi ukajya gushaka lunch cyangwa amata cyangwa ikintu wafungura wibazaga ati turagifata hehe hehe bivuze ngo ninde nyirabyo aho wakwizera ko utahura na kaga. Ariko uyu munsi iyo ngiye gusohokera ahantu nibaza ahari serivisi nziza aheza nyiraho ntacyo ubwoko bwe cyangwa inkomoko ye imbwiye icyo ndeba ni service ni quality ya service bivuze ko twarenze rwa rwego rwo kutizerana tukaba tugeze ku rwego rwo kwibona nka bamwe nk'umwe baharanira bimwe ku nyungu za bose kandi bimaze gusobanuka niba abadukomokaho bato nka ba Tom ariko babyumva ubwo abana babo bazabyumva kurushaho kandi bazaza barize kurusha uko twize kuko n'amahirwe yo kwiga n'amahirwe yo kumenya n'amahirwe ya internet nkuko nabivuze n'isi kwaguka yabaye menshi kurusha uko byahozeho mbere na politiki y'igihugu ifasha abantu kubivomamo amahirwe akomeye n'ubumenyi ni politiki mbese y'ubukerarugendo
gufungura igihugu, amarushanwa, inama zikomeye, kwamamaza Visit Rwanda, abantu bakaza bagasura ibyiza dufite mu Rwanda, bagasabana n'abanyarwanda, abashoramari b'ibindi bihugu, ubusabane bwarenze ibyo twitaga mbere umuhutu mututsi, biba umunyarwanda n'umunyafurika, umunyarwanda n'umuntu wese wo ku isi, ku buryo twageze naho igihugu gifungura amarembo, kuko muzi neza ko umuntu wese iyo ava akagera, iyo aje mu Rwanda afite pasiporo, abona visa ageze ku mupaka w'u Rwanda. Nabyo bifite icyo bivuze, bifite icyo bisobanuye mu Rwanda rushya rushaka kwaguka, rushaka kudasubira inyuma, rudashaka kongera kwirebera mu ndorerwamo ntoya za gitindi, ahubwo tukireba nk'ibihangange kandi tugakora nk'ibihangange. Ya character Tommy yatubwiye tugomba kwishakamo no kwiyubakamo ku buryo buhoraho. Murakoze. Urakoze ambassador. Uburyo garanti wemeza kwihari? Ndayemeza cyane 100%. Icyo nakwemeza ni icyifuzo cya Tom ko buri munyarwanda ntabwo azajya avuga ibintu none ejo avuga ibindi cyangwa akora ibindi, nta rugo rwabuze ikigoryi. Ariko abenshi n'abatazaba ibigoryi, ariko ibigoryi byo byahozeho bizahoraho, gusa sibyo bigomba kugira iya mbere iha abanyarwanda umurongo. Umurongo ugomba guhabwa na benshi batekereza neza, bakora neza kurusha abake bampemuke ndamuke cyangwa badasobanukiwe cyangwa bafite ibindi bizazane bituma batareba mu bifite inyungu igihugu, ahubwo amaco y'inda akabategeka gukora cyangwa kuvuga ukundi. Urakoze cyane ambassador Ignatius. Niba unyumva, garanti urayibona for the next 10 years, 5 years, 20 years? Urabona garanti wakwizeza abanyarwanda? Uranyumva ntangire? Ndakumva cyane, komereza ugejeje. Urakoze cyane. So garanti icyizere, the confidence that we can thrive beyond where we are. Umva nukuri jewe biranyorohera cyane, kandi ndazi ko nawe bikoroheye. Probably Ambassador Karega even more, Tom Close the same, n'abandi benshi bari ahangaha, ariko wasanga hari abo batayumva iyo garanti ku kigero cyacu gitandukanye, kuri levels zacu zitandukanye. Ariko nsubiye gato ku kintu cyo nahereho, uko twari tumeze 1994, Ambassador Karega just touched it, avuze uko twari tumeze buriya gihe muri details izo, how bad, how pathetic situation yari imeze, ukuntu twari tumeze nabi 1994. None ukareba uko tumeze uku nguku. Niriwe njya details ze yazigiye mbo byanadufashije cyane. Uko byari bimeze na mbere ndetse no mu gihe cy'ubukoroni. Then 94 and where we are right now. Muri 1994 ugiye kureba how weak we are, ukuntu twari dufite intege nke. Intege nke ariko ndabisubiraho gatoya, intege nkeya physically cyangwa se mu bifatika, ariko mentally twari dufite resilience yari yaramaze kubakwa, right from 1990, probably even before, kuva 87 umuryango uyu iki gihugu ugishingwa. And then muri 94 intambara irimo igana ku musozo, Jenoside irimo guhagarikwa byagaragaye, hakaba ikintu kimwe cyo natangaho urugero, umukuru w'igihugu ajya duha
nk'icyitegererezo cy'uko how we faced abafaransa muri zone turquoise batubwira darera avuze aje guha commander in chief wa RPA ati umva murapfuye nimutabisa bariya abantu bavuze ngo nimudashyira hasi nimutagira uruhande murapfuye ne se okay katurebe niba twese tutava amaraso intangiriro nziza ya resilience and belief and determination icyavuyemo nicyo nanone umukuru w'igihugu yavuze ejo ngo turi abo turi bo ubu ngubu because we refused to be crushed aha buri kintu cyose rero uri kibona gihagaze niba ari bigaragara bifatika bari imbuti baratewe ubuyobozi bw'igihugu bwateye iyo mbuto ya resilience niba tutarapfuye 94 ntidupfe 97 9 abacengezi ntidupfe muri biriya bihe Congo ntidupfe 2002 ubu koko ubu nibwo twapfa abantu batangiriye kuri zero batangiriye muri negative tukaba turi muri positive ugiye kuzana statistics z'ibintu bigaragara bifatika bigaragaza iterambere naho tugeze so impressive ni gute tutagira icyizere 30 years after ubushobozi bwariyongereye mu buryo bufatika bwose now rero iyo turimo kuvuga icyizere na guarantee ntago ari ibintu turimo guhimba dushushanya birafatika biragaragara tomorrow the other day muri uku kwezi gutaha abantu bazongera babigaragaze ahubwo reka nsoreze ku kintu kimwe ese ko mbibona gutya Karega akaba abibona gutya Robert akaba abibona gutya Tom Close akaba abibona gutya n'abandi bari abinshi bataravuga bari buvuge wenda n'abatari buvuge bakaba ari uko babibona ko hari abandi babandi b'ambasada Karega abati nta muryango utagira ikigo ryiwino ariko aba hari ubugoryi ariko umuntu ntabwihererane ntabugumane ubwe akanashaka no kugira ngo abutere n'abandi nabo bumve ubugoryi bwe ko bufite ireme kandi ari ntaryo ubundi abo ngabo wouldn't care much abo twitaho cyane ni abana bacu urubyiruko the young the vulnerable mu buryo ntago bara ibi nibyo tubivuga ntago biraba cemented ngo be solid babyumve bavuge umva murabeye so baba bakira bakumva uzanye ibintu uko bimeze kose bidafatika bidafite ishingiro those who are up in arms against us a young person will listen ikintu ushaka gusorezaho ni iki ngiki dukwiye gufata ingamba tukaba bold ukuntu tumeze abakimeze nk'uko bari mu buyobe niko nanabyita ntabwo aribo babwishyizemo nabo ntibiyanga burya ahubwo barashutswe bashutswe n'abantu bamaze kumenya se the west the colonizers bari bafite imigambi ya buriya ishingiye kuri interest zabo zo kugira ngo bakomeze bakire bashingiye to dominators and exploiters dukwiye gutangira gukomeza ntabwo mvuga gutangira nk'aho it is new ahubwo umukuru w'igihugu n'abandi bakuru nka we bajya batubwira beruye baducira amarenga bati nyamara baratubeshya bati nyamara bariya bavuga ibi murimo kugenda mu kigare cyabo ariko bagamije inyungu zabo nimukomeza kugumamo mwebwe ntimurebe ko twebwe turi hano ari twe twagendana the recent clear example nibi bya Rwanda classified n'urugero ukibaza ababirimo harimo n'abanyarwanda what's the problem of afite ikihe kibazo uru Rwanda ruyobowe gutya rugeze aha ese umuntu utabibona gutyo ngo ajyemo neza agendane narwo
afite ikihe kibazo ko atiyanga. So ntabwo yiyanga, ahubwo afite indwara, arwaye indwara ikomeye cyane y'ubuyobe yashyizwemo n'abariya ba bandi decolonizers mu nyungu zabo. So tuzakomeze tujye twibanda ku gusobanurira abantu ishingiro ry'abariya icyo bashakaga, no kugira ngo tujye dusobanukirwa neza, tubisobanura neza dutomoye, dutanga ingero ko ntabwo ibyo baba batubwira media independence, political space, lack of human rights, leta yacu bakayigira inyicanyi, you know, you look at they brand a president who launched 8 ambulances, for example, the other day. I'm just giving a slight, a small example. To go and save people. How we, ukuntu yaba ari we nanone ngo ushaka kwica abantu. Abantu ushaka gukiza abantu kandi ugashaka no kubica. So ukumva rero ibintu bimeze nka common sense ntabwo ifitwe na bose. Ntiwabarenganya rero. So nugukomeza kwigisha mu buryo buri so intentional, mu buryo buri so deliberate, mu buryo buri consistent cyane, kugira ngo abangaba bakiri vulnerable. Kandi ndagira ngo want to cut some flak ku bantu bameze nka, for example, nka Byansi. Aha nari buriya nanjye hari igihe kera mine yaze go najyaga umva kubera kwiga itangazamakuru kera nkamva media independence. Uyu munsi twahoze tuganira on X, arimo kuvuga ngo Arabi agereranya Arabi, aravuga ngo Arabi ngo ntabwo yabikoze neza mu kiganiro cy'ejo. Ndabaza ni se mwashaka kwimera nka BBC Hard Talk, for example, hanyuma abantu bakaza bavuga ntiwigereranya BBC na Arabi, BBC iri ku rundi rwego, don't even na Arabi irimo neza muri gahunda y'u Rwanda, muri gahunda reconstructive. Abantu tugakomeza turi apologetic, mu buryo usanga dusa naho natwe, not me and nabo bavugaga, ugasanga haracyari abantu batinye ko bavuga ngo intention zizaba ariya zitandukanye cyane n'izacu, maze tujyemo neza mu rubyiruko turasobanura. Icyo gitekerezo uraza kugitanga kandi naragikeneye cyane, utagira ngo guciye mu ijambo. Nuko wari utangiye kurengera scope y'ikibazo nakubajije, niba ubona garanti ihari uyize ijana ku ijana, abo bandi nabo turaza kubagarukaho n'izi example uraza kuzitanga. Maze garanti ndayize ijana ku ijana, icyo nashaka kuvuga nuko kugira ngo dukomeze tuyijere izagere ku ijana ku ijana ive kuri 70, nuko dukwiye kureba neza tugahandura intangiriro, kuko igijya gituma garanti yacu ituzura neza n'ababa bahari kandi bacu turi kumwe nabo, muri bo bumva ko badakwiye kwemera ibyo babwirwa n'ubuyobozi, amateka and future byaba defined by Karega, kubera impamvu bumva zifatika kandi zidafatika. Murakoze cyane. Iki kiganiro urebye ni nacyo kigamije, kubera ko turakomeza tubiganireho. Dr. Tom Close, ntabwo ndi bukubaze ikibazo wabajije cya garanti, ntabwo ari gutyo ndi bukikubaze, ahubwo ndashaka kujya mu bintu. Ikibazo kimwe kirimo like four bullets, ikivuga ngo ese iyo uhereye mu mateka ya vuba, yenda utari uriho, iyo tuvuga during 1994 genocide against Tutsi, tukavuga ibyo tumaze kugeraho dushingiye ku mutekano, uko wowe ubibona umutekano, ukareba politike y'u Rwanda, icyerekezo cy'u Rwanda kiriho ubu ngubu, ukareba abaturage, ndashaka kuvuga imibereho myiza y'abaturage, ukareba n'ibipimo by'ubukungu. Ibyo bintu bine urabibonamo garanti cyangwa hari ahantu ubonamo hataguha icyizere neza? Murakoze cyane, Bwana Mugabe.
ibyo bintu bine ubundi ni indicator n'ubundi z'icyo cyizere. Buri igihugu icya mbere gifite umutekano cyizeye yuko external threat cyangwa na internal threat uko yabimeze uko ariko kose idashobora kuza ngo ihindure ibintu itagendeye mu bushake bwa ba nyiri igihugu, iyo iba ari garanti ya mbere nyine ya prosperity. Kindi cya kabiri, iyo ubona ubukungu butera imbere aho bwari buri ejo bikaba bitandukanye n'aho buri uno munsi, ndetse wanakora na forecast wareba mu myaka itanu, icumi, cumi n'itanu iri imbere, ukabona ko hari imishinga yakwerekanwa bakavuga ngo uyu nguyu mu mwaka utaha uzaba warangiye, mu myaka ibiri itatu iri imbere, tuvuge nk'urugero nko mu myaka nk'ine iri imbere, turavuga ikibuga cy'indege gishobora kuzaba kiri mu bya mbere, aricyo cya mbere cyangwa icya kabiri cyangwa icya gatatu muri Afurika mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ukumva ko ibikorwa by'iterambere bihari, ntabwo ari ibikorwa bya maonyesho wenda bagira ngo wenda ubuyobozi bwereke abaturage kubera ko hari amatora agiye guhitaza. Ibyo ubwabyo ni sign nziza y'iyo garanti. Noneho wenda hari n'ikindi kijyanye buriya hari ibintu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yigeze kuvuga ati ndifuza yuko Abanyarwanda iterambere bazarifata for granted, aho Umunyarwanda bashobora kumubwira ngo hariya muri kiriya gishanga bazahashyira umuhanda wenda wa highway, akumva yuko ubwo babivuze nyine bizaba. Buriya mu bihugu duturanye hano hari igihugu ntari bwirwe mvuga izina cyasezeranyijwe ibitaro biri specialized bivurirwamo nyine n'abaganga b'inzobere, ndetse na biji iratorwa icyo mu nteko ishinga amategeko, batanga n'ayo mafaranga bana identifyinga n'umuntu uri buze kubaka ibyo bitaro, ariko hashyize nk'imyaka ngirango ine cyangwa itanu, ku buryo n'aba member of parliament iyo bagiye gusura kuri site aho ibyo bintu biri bubere biri sanse kuba byabera nako bari supposed kuba barubatse batanahabwa na access. So kuba turi ahantu aho bashobora kuvuga ngo hari ikibuga cy'indege kirimo kubakwa mu Bugesera, umunyarwanda aho ari n'uri kure handi kure akaba yizeye ko ibyo bintu ubwo bivuzwe nyine ubwo umukuru w'igihugu yabivuze cyangwa ubwo hari umuyobozi uri muri guverinoma cyangwa inteko ishinga amategeko ibyo bintu yabitoreye cyangwa imyanzuro y'inama y'abaminisitiri, ubwo biri mu myanzuro y'inama y'abaminisitiri ubwo bizaba. Nibyo ngibyo nkeka umukuru w'igihugu abavuga by'uko ibintu dukwiriye kubifata for granted, aho dushobora kubona stade nk'iriya, ushobora kuba watereka no mu Bwongereza ikaba yaba yujuje ibisabwa yakinirwamo shampiyona ya mbere ku isi cyangwa muri Espagne cyangwa hariho hose, ikazi ikaza mu Rwanda. So ku bijyanye n'ubukungu icyo kintu nyine niyo garanti. Ku bijyanye rero nanone hari ikintu ngira ngo Bwana Kabagambe yigeze kuvugaho cy'ijambo cy'ikiganiro umukuru w'igihugu yatanze ejo, avuga ku bijyanye nyine n'umuco n'ururimi. Buriya igihugu nyine iyo umuntu atazi yava ntanamenya niyajya. Buriya amateka umuntu ahantu hambere ayamenyera mbere na mbere no mu rurimi rwe. Buriya iyo ugenda wumva abantu bazi ikinyarwanda usanga nta jambo ry'ikinyarwanda na rimwe ritagira igisobanuro mu muco, ritagira igisobanuro kijyanye n'indangagaciro, kijyanye no kwigira, kijyanye na spirituality. So icyo nacyo buriya nubwo hari abantu bajya bagifata nk'ikintu cyoroheje tukumva ko ubwo twateye imbere igifite agaciro ari ukubasha gukominikatinga n'abanyamahanga, tukirengagiza gukominikatinga hagati yacu. Ikindi cya kabiri tukanirengagiza ko amateka yacu yaba ari ayahererekanijwe mu mvugo, yaba ari ayanditse, ururimi yanditsemo ari Ikinyarwanda. So prosperity yindi aho dukwiriye kuyirebera naho niyo garanti tukayishakira aho ngaho, mbere na mbere tukaba proud y'abo turi bo nk'abanyarwanda. Umunyarwanda ufite umuco we, nubwo hari iterambere ryaje
twigeze kuvuga kuri media bwana Kabagambe yakomoje kuri media avuga ati nange kera hari gena yaga numva ibyo bintu bijyanye na freedom of speech n'ibindi niba ngira ngo mwarakurikiranye experience ntoya y'ibyabaye muri covid igihe cya covid ngira ngo mwabonye yuko hari umurongo runaka wari uhari ndetse abantu bose bakawugenderaho yaba ari ibitangazamakuru bikomeye yaba ari bivuze ngo hari aho bigera abantu bakayoboka inyungu rusange nukuvuga ngo nitugeraho noneho umuntu hejuru y'amateka yize hejuru ya etike runaka yize y'umurimo akora akahita yibuka yuko uno munsi itangazamakuru ry'Uburusiya ririmo riravugira Uburusiya itangazamakuru ryo mu burengerazuba bw'isi ririmo riravugira uburengerazuba bw'isi ku kibazo kiri hagati ya Ukraine n'Uburusiya ku buryo umuntu ageraho abona atakije ku gihugu nubwo hari indangagaciro twize nubwo hari iki agashyira mu nyurabwenge yakareba ingaruka zishobora guterwa mbese akareba hirya y'izo mpaka ziraho ngaho muri ako kanya agafata uruhande bibaye ngombwa agafata uruhande kubera inyungu z'igihugu so hari iterambere kubasha kuriyungurura tukamenya ibishobora kutwubaka n'ibishobora kudusenya tugahitamo ibishobora kutwubaka kwirengagije ibyo bintu bijyanye na za n'amahame runaka yazanywe tuvuga uno munsi hari ibyiza nyine dukura muri iryo terambere ariko tukanareba n'ibibi bishobora kuriturukamo noneho tugashyira imbere ubwo bunyarwanda icyo kintu kirimo kirubakwa tuvuge nk'urugero hari inzego zigenda zishyirwaho zigamije kugisigasira no kugiteza imbere binagaragaza iki icyerekezo cyaho mu myaka itanu mu myaka icumi kuri urwo ruhande tuzaba turiho so ku bwanjye iyo garanti mbabarira guce mu ijambo Tom mbabarira guce mu ijambo nakubajije indicator enye y'umutekano iterambere ubukungu dok umutekano ubukungu imibereho myiza y'abaturage n'ikindi cya kane ndavuzeho cy'ingenzi cyo kureba uko ubumwe bw'abanyarwanda urabona ari garante umbabarire natandukiye ariko ibyo ntavuze ngiye kubivuga mu magambo make cyane buriya abantu nyine baje bagasenya bwa bumwe bw'abanyafurika sinubw'abanyarwanda gusa ibyo bubatse byose banabyubakiye mu gutuma ibihugu bitiyubaka mu mbaraga z'umutekano ari nacyo gihe nshimira umukuru w'igihugu ari nacyo nshimira RPF yatangije RPA igihe kigeze iza guhinduka ingabo z'igihugu za RDF uno munsi buriya nubwo bigoye kuba warankinga ngo uvuge ngo igisirikare kiniki ugendeye ku kuri kw'imbaraga zifatika ngo nicyo cya mbere cyangwa nicyo cya kabiri ariko nzi neza yuko umunyarwanda ari mu mutima we yizeye ko RDF koko ari igisirikare gikomeye n'ikimenyimenyi buriya nimukagire ngo izo za FDLR iki ntago ziba zikomeye cyangwa nibyo byihebe mwumva muri za Cabo Delgado nahe ntago biba bikomeye ariko kuba RDF ihagera mu mezi abiri atatu ahantu hatari hari umutekano ukahasubira ni ikigaragaza nyine izo mbaraga zubatswe cyane cyane zinashingiye nyine umutekano urabyize cyo ni ikintu uwo mutekano ndabyize buriya umukuru w'igihugu navuga ati muryame musinzire of course ntidukwiriye gusinzira kuko dufite ibindi dukwiriye kuba dukora tukamufasha ariko mu by'ukuri n'uwasinzira rwose yasinzira ku bijyanye n'umutekano ku bijyanye rero n'imibereho myiza y'abaturage hari ibintu byinshi byagiye byubakwa kugira ngo umuturage agire imibereho myiza buriya ejo bundi ngira ngo mwabonaga umukuru w'igihugu ari kumwe n'abajyanama b'ubuzima abajyanama b'ubuzima buriya badecentralizinze services z'ubuzima kugeza ku isibo ni ukuvuga ngo umuntu mbere yuko arembera mu rugo kugira ngo bazamutware mu ngobyi bamugeze kwa muganga hari umuntu w'umuturanyi we ushobora kumugezaho serivisi z'ibanze akaba yasuzuma yasanga arwaye nka malariya akaba yamuvura byagabanyije ngira ngo ejo bundi batwerekaga ngira ngo byavuye kuri cases ngira ngo miliyoni zingahe za malariya ku mwaka bigera ngira ngo ku 500,000 cyangwa munsi yaho ku mwaka
ntabwo ibyo ngibyo ari ibintu byizana, ni ukuvuga ngo strategies ziba zaragiyeho hagashyirwaho nyine ingamba zifatika. Hari urugero rworoshye nka biriya bintu mujya mwumva ngo zipline, ngo drone, ngo drone ngo zitwara amaraso. Ni ikintu umuntu kirebeye kure utakibamo ashobora kugifasha kugifata nk'ikintu nyine cy'ubusirimu, ntiyumve nyine impact gifite. Ariko nkubwiye yuko uno munsi, kera izo drones zitaraza byasabaga yuko umuntu uri Mibirizi, Mibirizi ni bimwe mu bitaro biri kure ugereranyije nyine n'urugendo rwo guturuka hano Kigali bigeraho, umuntu warwaraga agakenera amaraso ari Mibirizi, ambulance yagombaga kuva Mibirizi igakoresha amasaha ane hafi aho yasangaga amaraso hari Butare, yarangiza ikongera igakoresha andi masaha ane igasubirayo yajyanye. Imagine rero umudamu wari urimo kubagwa akava akeneye amaraso immediately, bikaba biri ngombwa yuko bari butegereza amasaha umunani. Uno munsi bikaba byaravuye ku masaha umunani bikagera ku minota hagati ya 30 n'iminota 40. Ni ukuvuga ngo umuntu abarimo kubaga, jyewe ndi kwa muganga nyiri muri kliniko cyane, wakoraga cesarienne wihuse hagati y'iminota 20 n'iminota 30. Ni ukuvuga ngo abona ko akeneye amaraso akajya kurangiza kubaga umudamu deja amaraso yamaze kumugeraho. Hari ingamba zagiye zifatwa zigaranti yaringa cyangwa zitanga iyo garanti ku bijyanye n'imibereho myiza y'umuturage, ngo sindi bwirwe mvuga zagira inka aho umuturage ashobora guhabwa amata na wa wundi w'umukene, cyangwa tuve kuri ibyo ngibyo turebye ibyo bya mutuelle de santé kuri serivisi zijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. You feel there is a guarantee. Tunongereho buriya serivisi zijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, tunongereho buriya n'iki kintu cyitwa irembo. Irembo kubera ko tuba kuri internet ushobora kwifata nk'ibintu byoroheje, ariko ibuka ukuntu wakeneraga tuvuga icyangombwa ukagenda ukirirwa ku murenge kera, ukajya ku karere wenda, cyangwa ukagenda ukirirwayo rimwe na rimwe n'umuyobozi adahari yagiye kuri tele ari mu bindi. Ariko uno munsi ukaba ushobora kugisaba barashyizeho turnaround time, aho umuntu atagomba kurenza wenda tuvuga amasaha 24 ataraprovinga icyangombwa, akaba ashobora no kucyaprovinga ari mu nama cyangwa yanavuye no ku kazi ari mu rugo, ugahita ubona serivisi ukeneye. So ibyo nabyo ni imibereho myiza y'abaturage. So ni ibintu dukwiriye kwishimira, tudakwiriye gufata for granted, ariko biduhereza nyine iyo garanti. Okay, aho gaho nabwo ndi guhakanye, ndiho ndihuta cyane kubera ko ndi hatangiye kuza igitutu cy'abantu bashaka kubabaza no kugira icyo bavuga. Ndashaka ko wihutira vuba ku kintu kijyanye n'ubumwe bw'Abanyarwanda. Urabona Abanyarwanda batazongera gucika bw'ibice uburyo haba ubwicanyi cyangwa genocide, urabona hari garanti? Kuko icyo ni ikintu gishobora cyashenye igihugu, gishobora no kongera kugisenya. Urumva ufite garanti imyaka 10? Iyo garanti ndayifite. Muzarebe, of course hari ibintu nyakubahwa ambasada yavuze bijyanye wenda n'abantu tutazabura kubona, umwe, babiri, batatu, niyo baba 10 muri miliyoni 14, nta gitangaza kirimo. Uno munsi hari abantu bakibwira yuko bafasha Abanyarwanda h'umunyago, aho ashobora kuvuga ati ubutegetsi buriho nibwemera ibiganiro, cyangwa akazana ikintu kimeze nka threat kigaragaza yuko nibatemera ibyo ngibyo bavuze hari ikintu kibi kigiye kuba ejo bundi, akongera wenda akazana ibindi nk'ibyo. Mugiye gukurikira wenda nko mu minsi yashize, threats zose zagiye ziba zigamije, tunarebe nibi ngibi bigeze gukomozaho by'abantu bavuze nabi igihugu bakanavuga nabi umukuru w'igihugu, bishyize hamwe abanyamakuru mirongo ingahe, buriya ugiye kureba response zavuye hano mu gihugu, uburyo abanyarwanda basubije nk'umuntu umwe, ni sample ntoya yego yo kuri internet idahagarariye igice kinini cy'abanyarwanda. Ariko buriya abantu baba kuri internet buriya nabo baba na exposed, bashobora no kuba bahura n'ibibasuka, bakwibeshya yuko wenda banasobanukiwe kurusha abandi. So kuba ufashe iyo sample nubwo yaba ari ntoya ukaba wayikoresha mu kwerekana imyumvire y'abanyarwanda uko igenda ihinduka. Ikindi cya kabiri kuri iyo sample nuko igizwa hanini n'urubyiruko, kandi urubyiruko buriya ruri dynamic, rimwe na rimwe ruba rushobora no kugendera mu bintu by'ikigare. Ariko ugiye kureba uburyo abanyarwanda izo threats bazatakiye hamwe zigapfa ubusa, zashowemo amafaranga buriya, ngira ngo uko abanyarwanda
bategura amatora, bategura iby'iterambere ryabo, ni nako n'abanzi babo nyine nabo baba bari hariya, nabo barimo kuinvestinga bategura ibikangisho na threats nk'izo. So tugiye kujya kuri icyo kintu kijyanye na unity, jyewe mu by'ukuri nk'umuntu ndi proud yaho imyumvire y'urubyiruko igeze, aho umuntu ashobora guhagarara kumva ngo kubera yuko ngo hahozeho ubwoko runaka bwari bwaravuzwe yuko ari bwo bwinshi, akaba yakumva yuko navuga mu izina ryabwo hari ikigare kiza kumukurikira gutyo gutyo, niyo yaba afite no mbese nta package nzima afite, nta bitekerezo afite, ariko kuko yavuze mu cyuka kiraho ngaho, ibyo bintu bakaba basigaye bavuga bakisubiza nta n'umuntu ubikurikiye, ni icyizere kandi tudakwiriye gufata for granted. Abantu bakwiriye kumenya yuko imbaraga leta yakoresheje, efforts zirimo gukoreshwa, umusaruro wazo ari uwo nguwo, nabo bantu bakabivaho, udafite icyo avuga kizima gifatika agatuza nyine akamenya yuko era yo kugendera mu cyuka n'ikigare yarangiye, tugeze muri era nyine y'ibikorwa. Niba utazi ubwira abanyarwanda ibikorwa ukabivaho nyine ugatuza ukayoboka, kubera yuko umuntu urimo uhangana nawe ni ari mbere yuko ujya no kureba ibyo atakoze wabayirebye yanabikosoye kare ahantu he yahakubuye ibintu bijye bishyize ku murongo. Uretse kumbaza ndagusubiza. Yeah, ndashaka because I know of course you are giving other people and that's it. In 30 seconds agira ngo abantu bagiye kuganira including Ambassador Kariga, one question I have. Tom Close avuzeho cyabanzi, there is this thing I want us to look at. Ko u Rwanda rurimo gukora ibyiza, ubuyobozi rurimo gukora ibyiza mu buryo bugaragara, bino bintu turimo byose, amakuru arahari, data zihari, amakumva byose biragaragara. Why do we still have detractors? Why do we still have enemies? Abantu babivuga ni ukubera iki? Nagira ngo icyo kintu tuzajye tugitindaho, kuko nitutazasobanukirwa neza impamvu babikora ntago tuzabarwanya neza. Okay, araje gusubize ambassador ignisha cyarimo kuvuga ngo nikizo cyane tukari ko bwo ni wari urimo kuvuga mugabo akomeza. Thank you for ambassador yize yumva papa Kabagamba. Kabagamba subiramo navugaga nti bino bintu byo twavuze kuva kubyo. Mugabe, excuse me, Mugabe ntabwo ntekereza ko ambassador arimo kumva Ignatius yatubwiye niba arimo kumwumva. Ubu ndumva noneho. Ubu ndakumva ariko sinumva Ignatius. Ntabwo Ignatius umwumva. Reka mumanure yongera azamuke kugira ngo ubashe kumwumva, kuko Mugabe ntekereza ko ari byo kwiza. Ibyo nibyo byiza, bikore Godfather. Okay, so mbere yuko nongera kuzamura gukora ibyo ngibyo, ndagira ngo yaranjyanye Kabagambe yaratangiye kujyana ku ruhande, iyo turagerayo ndumva ikirimo kumurya n'ibiki byose aho turagera, ariko reka tubanze tugume kuri scope y'ikiganiro. Tom Close ari ibintu bikomeye mubajije kandi ashoboye kunsubiza neza. Ansubije kuri muri four indicators na mbazaga, ashubije kuri eshatu, iya kane ntabwo ndi buyimubazeho kuko tayari yo banje gusubiza eshatu muri enye ubwo uba watsinze. Iyindi y'iterambere ho twagendera ku mibare ihari, kuko for the last like 10 years ubukungu bw'u Rwanda burazamuka hagati ya 7-8 consistently. Namuhombye. Okay, so reka rero niba ari ikibazo buretse gatoya Kabaga. Ubu ndakumva. Nuruva ngo ntabwo Muga, ntabwo ambassador arimo kukumva nawe. Ambassador urimo kumva Mugabe moderator y'iki kiganiro? Oya, nari kuva Tom arangiza nawe ndi kuri wige wavuze. Uretse okay. Jesus. So reka reka Muga ihangane gato. Reka nze ambassador nongere mu manure, nongere muzamure. Ambassador urasa nk'uri left in the space none wongere ugaruke. Aba ari ikibazo cya network. Kuko moderator arimo kuvuga, Ignatius nawe yari arimo kuvuga, so urukumva ntabwo utarimo kumva ari ikibazo. Kankumandure nongere kuzamure.
yego mugiye muri zo technicalities reka baze shimire all the speakers ndabashimiye cyane kandi byimazeyo ikintu cyo kabagambe arimo kugerageza kuzana nacyo ndakemera ariko ndagira ngo nahindura umuntu ariko nyemerere gisubiremo buretse gatoya n'abandi bavuga ko baza icyo kivuzo cyanjye urakoze yego ndaza kugikurikirana ariko turaguma muri scope muri byo gibyo ikintu cy'ambere nekereza nabwo nekereza yuko natwe ubwacu twebwe ubwacu hari ibintu twumvikanaho byose hari ibindi dusho nabwo nekereza ko yukora neza uburabanzi nabwo je wari gutyo ariko baraza kugusubiza kandi nabwo abantu bose bakwemeranya nawe ijana ku ijana nabwo rero the tractors babura kuri jewe numva ibyo atari n'ibintu by'igitangaza tugomba kwiga kugendana na bote zimwe tukazozo tukazajya tuzoza hashize imyaka itatu cyangwa amezi cyangwa iki ariko ibintu bimwe tukamenya gukotana kuko gukotana ntabwo ari ukuvuga ngo uragenda mu nzira iharuye so abantu bose ntabwo bakwemera ibintu bimwe ariko sigiye gusubiza hari abo wabajije barimo ba ambasada Karega nubwo nawe yanyumvise ikibazo ubwo uraza kurekana nzengere nyimubaze yego sinzi niba yahageze ambasada Karega ndimo kugerageza kumuzamura ariko ntabwo nongera kumumanura nibimukundira akazamuka ubwo abatumva nibo bari bugende kuko internet turi kuyendahenda so uwo ataza kumva arazi kwihangana ari usa nk'urifting agaruke so ambasada niba bigukundira kongera ukazamuka ndimo kuguha mike wa requesting a mike ariko niba bitarimo kugukundira ushobora kurifting muri space hanyuma noneho ukagaruka ariko nongere ngusabe okay ndabona usa nkaho ugiye kuza nongere ngusabe nibigukundira niba ufite ufunguye data za telefone na wifi bikaba biri kumwe ugerageze ufunge kimwe kuko sometimes nabyo biragorana iyo ufunguye data za telefone bikora bikora ku buryo na internet yicanga ntibikunde nari nguhaye mic wayifata cyangwa ugasa okay all right okay reka Kabagambe yongere afungure mike ye. Yes. Uh-huh. Kabagambe subiramo ikibazo. So na ni ikibazo warakonzi ko kirimo kutugora cyane dusobanukiwe twese byadufasha kugira ngo turwanire hamwe intambara nk'abanyarwanda. Ibintu byo ambasada Karega yavuze, ibintu byo Tom Close yavuze, ibintu byo benshi twemeranyaho na hano. Ibifatika byakozwe byiza u Rwanda rumaze kugeraho biragaragara data zirahari zose umva abanyarwanda baba binyuramo umunsi ku wundi ariko we still have detractors enemies abantu babipfobya badashaka kubyumva badashaka kunabyemera abo Dr. Tom Close yise enemies ese ni kuki bahari kandi bahari bakataje bahari badashaka kuvamo bahari bari consistent bahari bashyiramo resources kandi ibintu dukora ari byiza in other words let me put just an innocent question why would a Rwandan umunyarwanda why would any Rwandan anywhere here and outside not agree with President Kagame na programs natwe twese tuba turimo icyo ni kimwe noneho ariko nkasoreze kuri iki ngiki when I listen to him muri iki oya oya kabaga murete gato babarira w'inyaka ijambo nda let me take 30 more seconds 30 more seconds iyo ndimo kumwumva umva murete gato reka nsoze oya nabwo mwemerera kabaga nabwo ari gutyo ndi bibigenze nabwo gutyo nabwo nurize wampaye amasegonda 30 guyo nyine ko ariyo gusa Okay reka nibarize ikibazo reka soreze kuri icyo kibazo kimwe reka bagigusubize ibindi reka duhereze nabandi mwebwe mwavuze haraba duteza amatwi bicaye bari mwo kumva nabo bakeneye kutubaza bakeneye kubabaza nibyo nakwemereye Okay good ambassador so icyo kibazo wacyumvise Hello ubu muranyumva Yego rwose ntabwo
nge nteze ko hazabaho u Rwanda cyangwa igihugu abantu bose bazagendera ku murongo umwe bakumva bimwe bakavuga bimwe na family n'umuryango ntago bizabaho ariko ikizabaho kidufitiye icyizere cyangwa garantie nuko tutazongera gusubira ku rwego rwaho umuntu abwirwa ati ica umwana wawe wamubyaranye n'inzoka akamwica cyangwa tema umuturanyi wawe kuko atari ubwoko bw'Imana n'ubundi bwoko niki mbese bwa butindi bwatugejeje kuri genocide nubwo hari detractors birirwa bakajya mu binyamakuru bakajya Burayi bakajya he cyangwa bakavugira kuri za space nk'izi ibyo batwifuriza bibi cyangwa badashoboye batanashoboye ntago bihagarika amasoko mu Rwanda gukora ntibihagarika transport ni nta gihinduka mu mibereho y'abanyarwanda bitera umujinya wabyumvise wabiteze amatwi uwibaza ni nk'uko wabyara abana icumi batandatu bakajya batsinda ku ishuri ukibaza impamvu bane byanze amashuri runaka yanze bishobora kuba ariko bateye batazapfa banayize ariko ukubakira kuri ba bandi batandatu bo babyumva banagenda imbere kandi natwe icyizere dufite n'impamvu ibintu bikora niyo havumbutse abantu nk'abo nta gihungabana mu gihugu nuko benshi mu banyarwanda icyo twakwita critical mass cyangwa mass critique y'abanyarwanda nabahisemo neza nabumva neza nabafite byinshi baharanira ko bibaho ko biramba turangiye no mu rwego rw'ubukungu Tom yavuzeho iyo abantu bafite ibintu barengera mbese abanyarwanda bafite UPI cyangombwa cy'ubutambasada muracyamwumva muranyumva oya aho turakumva akomeza ambasada nabita abanyarwanda ubu bafite byinshi barengera kurusha ibyo bari bafite mbere ari mu rwego rw'ubukungu ari mu rwego rw'ubumenyi batakwifuza ko bisenyuka cyangwa bisenywa n'umuhisi n'umugenzi ibyo ni garanti ariko abasazi ibigoryi bitabura mu ngo detractors bazahoraho kandi igihugu kitabafite n'ibihugu byakoze iyo bwabaga bitanga imfashanyo bigira bite bimena amata ntabwo bibura detractors hari abantu batanyurwa kamere muntu ariko muri rusange iby'ingutu bigahora bifite umusenyi ukomeye bitasubiza abantu mu kangaratete murakoze cyane ambassador Tom Close icyo ngicyo wowe ucyumva gute mu masegonda make ibyo nyakubahwa ambassador avuze nibyo ikindi wenda nakongeraho ni ukujijuka buriya iyo abantu nyine batize abize ari bakeya batabasha kugera kuri information ku buryo umuntu aza akabashuka bihita byoroha kubera yuko amakuru nyine bafite nayo ngayo yaho bari ikindi cya gatatu iki kintu cyo gufungura imiryango abantu bakaza mu gihugu cyangwa n'umunyarwanda agashobora kugenda akaba yajya mu bindi bihugu buriya baravuga mu kinyarwanda ngo akanyoni katagurutse nikamenye ubweze the more abantu bagenda the more ushobora kugera mu gihugu wibeshyaga yuko cyateye imbere kurusha icyo ubamo cyangwa icyawe ndetse ukabona twa tuntu dutoya wajyaga ufata nk'aho ntacyo tuvuze ugahita ubona agaciro katwo noneho icyo gihe bituma urushaho nyine kubaha cya kindi ufite so nibyo numva ni nakongeraho ushobora kubaka iyo garanti cyane ndabashimiye cyane ambassador Karega gracious Kabagambe head of corporate and communication department University of Rwanda rakoze cyane Dr. Muyombano aka Tom Close nkabandi n'umufana we by'umwihariko so
Godfather niwe turi bujyane muri iyi session igiye gutangira. Nyeneye abantu batanu bafite ibibazo cyangwa bafite comment, ariko buri comment ntabwo igomba kurenza igihe gito gishoboka, icyo gihe gito ya gishoboka. Ndakijera mfatanyije na Godfather. Icya kabiri, Godfather araza no kumfasha gusoma niba ari ibyanditswe mu ma comments, nabyo tubimanuke. So ijambo rya mbere nakwifuza kurihereza umukobwa cyangwa umudamu duteze amatwi. Murakoze. Urakoze cyane Mugabe, ndamushimire. Urakoze cyane uburyo urimo kuyobora ikiganiro. Nongere nshimire abatumirwa. Mu by'ukuri ntabwo biba byoroshye guhangana n'iri koranabuhanga, ariko ndashimira cyane byonyine by'umwihariko kuba bamaze babashije kwitabira ubutumire. Nshimire One National Radio. One National Radio, ndasaba abantu gukurikira iki kiganiro. Turi kugikurikira no kuri iyi platform, tukagikurikira kuri live cyangwa by streaming kuri YouTube channel ya One National Radio. Ntekereza ko abaje nyuma mugomba kugenda mukajya kuri One National Radio mukareba iki kiganiro cyangwa mugakurikira ikiganiro mugitangiye, ndetse n'ibindi bisa n'ibi ngibi bikorerwa kuri iyo platform. Ugereyo ukore subscribe, ugikurikire, ukurikire n'ibindi. Nshimire abatumirwa tena. Niba hari umudamu cyangwa umumama cyangwa igitsina gore, turasaba ko azamuka nk'uko moderator yarabisabye. Tugiye kuzamura abantu. Ikibazo kiraza kuba ikibazo kimwe. Ubaze ikibazo kimwe. Mugabe, mbabarire ureke abari njyewe wizamurira abantu, kuko mfite ukuntu tuba muri iyi si. Uyu uburenganzira nabuguhaye kare. Unyemerere mbazamure, kuko mbanza kubakorera background check. Sinshaka kugira ngo hagire umuntu uzahangaha gukoresha amagambo ntifuza cyangwa adakwiye. Tubana nabo hano turabazi, ntabwo nza kuguha umwanya wo kuza kuvunda. So ngayo nguko. Reka ndabona abantu nkuko wari ubisabye Mugabe. Sinzi uko nza kubigenza. Wari usabye ko ikibazo cya mbere cyabazwa n'igitsina gore cyangwa mu bari n'abategarugore, ariko ndabona nta wagize icyo avuga. Sylvie, wanyohereje muri bamwe b'abantu bawe cyangwa ukaza ubahagarariye tugakurikiza gahunda ya moderator. Ariko nataboneka Mugabe, uranyemerera mpere kubazamutse cyangwa kuba hari bari available. Sinzi niba uza kubinyemerera. Noneho duhere kuba nta kibazo ushaka, ariko muri batanu bazamutse ba mbere niba harimo umugore niwe mijambo. Urakoze cyane. So umugore ndabona yazamutse. Wow, abandi mwe mwihanganye. Ndaza kubigenza nte kugira ngo mbashe guha abantu mike byihuse. Abe, gerageza use nkumfasha iyo ntuza gato kugira ngo mbashe kuzamura batazamutse. Mama Chantal, mu dakika uraho. Hobe, ijambo ni ryawe, niwe priorite. Nabwo nubwo uje nyuma y'abandi bose ufite bati ni wowe wa mbere. Ijambo ni ryawe, turakwakiriye. Murakoze cyane. Igitekerezo cyawe cyangwa inyunganizi, ijambo ni ryawe. Take the stage. Thank you. Ndashimira cyane aba speakers n'aba moderators mwakoze. Ni ikiganiro dukeneye cyane cyane, it's very timely. Nzamutse nshaka kuvuga akantu kamwe gusa ku byo Tom Cruise yaramaze kuvuga. Hari ikintu muri iyi minsi maze mu Rwanda kirimo kunyipresinga. Ni ikintu kijyanye na kurwanya domestic violence na child protection. Numva mu bintu bya healthcare tutagira tutakivuzeho, kubera ko ni ikintu mu bihugu byinshi bya Afrika udashobora kukihabona. Ahantu umwana asigaye ahabwa uburenganzira, ubundi ntabwo twabibonaga cyane. Umwana yahezwaga inyuma hariya ntagire n'ijambo, ariko uyu munsi any abuse ikorerwa umwana iri attended to by Isange One Stop Center. Kandi umunyarwanda wese afite uburenganzira bwo kuba yaba mu whistleblower anonymously, akamenyesha umuntu akavuga ati hariya muri rwa hari umwana urimo kuba abused. Icyo kintu kimenyereye mu bihugu by'abazungu byateye imbere cyane ni ikintu cya GBV. GBV ubu ngubu mu Rwanda njyamo ni igihugu cya mbere cya Afurika gifite za shelters. Isange One Stop Center bafite amashelter bashyiramo umudamu ushobora kuba ari menace cyangwa n'umugabo
bakaba bahamushyira temporary kugira ngo abanze atuze bakamushakira counseling. So ibyo bintu byaranyimpressinze cyane ku buryo numvise ni igisubizo gikomeye cyane ku bibazo byinshi duhanganye nabyo mu miryango. That's one thing. Ariko ikindi icyo Kabagambe yabazaga, ntekereza yuko buriya tujya dukunda kubiganira hano, buri ideoloji yose ikorwaho n'iyindi. Uko tugenda twinjira muri ideoloji nshya ivanaho ibya kera, abantu bagenda bahinduka kandi barabibona. Burya ibintu byose bihindurwa kubera ibikorwa. Amatemoanyaje, umuturage wahawe inka ntabwo nzi ukuntu hagaruka ngo umwe uvuge ngo navuge ibitandukanye n'ibyabanyemo kubera ko afite facts. So abanzi buriya wenda tugiye no mu mateka y'igihugu cyane cyane ibijyanye na genocide, murabizi yuko muri stages zo gutegura genocide, stage ya nyuma ni denial, ariko burya genocide ikorwa ibimenyetso birimo gusibanganywa. Ni ukuvuga rero ngo abo batabona ibyo dukora ntabwo ari uko batazi ko bihari, ariko impamvu babirwanya justement ni uko bisa nk'aho bibateje ipfunwe, kuko icyo bashaka ku Rwanda ruba cyo ntabwo ari cyo rwabaye cyo. Uyu munsi rero ntibashobora guceceka, ntibazanaceceka, ambasaderi yabivuze neza, ahubwo se tugomba guhora twiteguye. Ubu ngubu ubwo basigaye bafite bari na strategic, ngira ngo nigeze kubona Brother Tom Ndahiro ari hano, ajya akunda kubadekorotika akabadisectinga akatwereka neza na strategies zabo bakoresha mu kudenyinga no gushaka kwanda mining u Rwanda. Umuntu agatangira disikuru ayivuga neza cyane yagera munsi atari ko but however akagaragaza ibyo ashaka kugaragaza ariko yabanje kubisigiriza. So ayo my strategies niyo twebwe tugomba kumenya kandi tukayatahura. Haruza yambaye uruhu rw'intama, abo ni n'ababi cyane, abo tuzi batwanga nta kibazo baduteye, ariko abishushanya niho tugomba gushyira imbaraga tukabatahura. Akaza kubwira ko rwose mwagize ibyago genocide iraba, akagushyira ko naho batako numvise ko hari n'ubundi bwicanyi bwahabaye, so byo bimeze gute. So ibyo byose amazina ababyitayeho yose, we need to be very careful and we need to be aware. Ahangaha rero I'm making a call to the young people, the younger generation, maybe ababibayemo twebwe hari ibyo tuzi n'ibyo tanumva, ariko still reka babwire anecdote gatoya. Buriya ibintu bitera triggers mu bantu ntabwo ari bibakure. Ejo bundi nabonye ukuntu buriye stade hariya, honestly byaranshokinze, ntabwo nari nzi ko umunyarwanda agifite attitude nk'iriya, ku buryo nahise ngira flashback y'abasirikare bajyaga badukubita twagiye muri ka Kigali kureba Panthère Noire. Nicyo kintu cyose kinza mu mutwe, ni ukuvuga ngo iyo wakanzwe warakanzwe. Gusa Imana ishimwe ko nubwo rubyiruko it was about excitement, ntabwo bari bafite intentions zimbi, nubwo wenda bagiye kuri extreme bakaba emotional, ariko hari ibintu nk'abanyarwanda tugomba kumenya ko ari ntarengwa tukabigenderamo ntitwirare. Ngiye ntekereza ko n'abari abantu birwa badutuka batuma tutirara. Hari ijambo nyakubahwa Perezida Repubulika yatubwiye nyirango n'umwaka ushize, avuga ati nubwo twebwe ntacyo dufite twishinja, nubwo tuzi ko ibyo dukora ari byo dushaka kandi turi mu murongo mwiza w'abanyarwanda, ndimo ndaparaphrasing, atariko still hari ukuntu buri ingunguru yuzuye amazi meza y'ibogobogo. Iyo ugenda mu gitondo ubyuka ugatama aka drop ka wino y'umuti we mu ikaramu, ati when you do it for a long time y'amazi ageraho akandura agahindura isura. So the reason why we are always on this muri uru rugamba rwo kurwanya aba distractors nuko tudashaka kuba batwangiriza isura, ntabwo ariko tubatinye cyangwa nta nubwo ari nuko tuzi ko hari n'icyo bashobora kudukora Rwanda rwo ruzabaho no mara what, ariko twanze ko batwangiriza isura. Rero nibaza yuko ni urugamba rwa buri wese, ni call to everyone, kandi ni ibintu byo guhozaho. Persistence na consistency nicyo kintu dukeneye gukora kugira ngo uwo muntu ushaka kutwangiriza isura ntituzamuhe icyuho. Rekamende cyaho ngaho ne gutwara umwanya munini, ariko ndacyakurikira ibiganiro ngira ngo twakomeza tukaganira. Thank you so much Chantal. Godfather, go ahead. Oya, okay, twafata undi so nkuko ntago nshaka kugira ngo agire undi muntu wongera gufata umwanya nk'uwo Chantal afukoresheje. Dufite abatumirwa hano, dukeneye ibibazo. Sinzi niba ariko mbyumva mu gasonde. Turasaba umuntu ntagire umuntu urenza nakoresha igihe kirekire, ntakoresha amasegonda arenze 45. Reka twihute dufate. Pardon, impamvu twahaye Chantal umwanya munini, abagabo bamaze umwanya bavuga twavuze umugore. All right, so reka twihute.
twihuta Damien nyaruka hanyuma dukurikizeho Abe hanyuma Mugabe twihuta ntagire umuntu uza gutinda. Bo ndabashuje kandi murakoze. Njewe ndi na warabizi kwezi ntajya ntinda ikibazo ndibo no kuzuzanya gusa nibyo muvani mutomo yavuze na ambasaderi ngiki nashaka kuvuga wenda nsubiye kuri ya kibazo cya Mugabe cya garanti y'igihugu y'ejo hazaza icyo nakongera nkashimangira biri mu Abanyarwanda nk'Abanyarwanda bose uko bangana uko batangiye aho basanze igihugu aho bakigejeje ni ukuvuga ko garanti y'ejo hazaza biri mu biganza byabo batarangaye kandi ntagombye ko bazarangara icyo ni kimwe icyo nakongeraho nanone gatoya ibyo Chantal yaravuze bya ka comment gatoya ka stade ndibuka 1986 tutahira stade yaruzuye ku buryo abantu babatwaraga ku maboko kuri etaje ya nyuma bakagera bamuhirika ku maboko bamuhirika ku maboko kugeza ubwo amuteye hasi benshi bagiye mu bitaro icyo gihe so rimwe na rimwe ibintu biharawe ari ukuntu bizana n'amakavuyo ariko kubura buhoro buhoro bizagira kuroga bizabira organize nicyo nashita kongeraho gusa kandi murakoze icyo nashimangira nuko ejo hazaza abanyarwanda hari umuboko y'abanyarwanda bo bonyine nicyo nakongeraho murakoze. Urakoze cyane ubwo yari inyunganizi. Okay Mugabe go ahead. Okay Abe ni wowe twihuta ubwo turagerageza kucunguza uburyo umwete tuze gutandukanya inyunganizi n'ikibazo so umuntu ugiye gufata ijambo uvuge niba ari inyunganizi cyangwa niba ari ikibazo ushaka kubaza unameshoninge mu batumirwa dufite uwo ushaka kukibaza twihuta Abe. Yehe murakoze cyane jyewe ahangaha ntabwo ndi bubaze ahubwo ni inyunganizi ariko nshingiye ku byo bavuze kuri ya identity y'igihugu abanyarwanda cyane cyane burya ni umwambaro w'abantu benshi bavuga ikinyarwanda batuye muri kara gace k'ibiyaga bigari so kuvuga ngo u Rwanda rero nirwo byo rwose abantu benshi bareberaho cyane ko byo rwakora byose ubu ngubu hari imyumvire itandukanye ku bijyanye n'ubumwe bw'abantu mu bihugu bidukikije hanyuma icyo navuga ku bijyanye no guca iyo ideoloji burya ijambo ni imbuto rero hari ukuntu iterwa kandi ikera igihe cyayo igatanga umusaruro kera twumvaga dusangira ijambo buri cyumweru turi batoya aho twabaga turi n'izindi gahunda zose za leta umuntu akazi kwicara ari muto ubona ko ababikurikiranye neza hari ukuntu babumva neza aho igihugu cyavuye naho kigeze ubu rero amahirwe ahari ni uko interaction nk'iyi ngiyi kuba turi kuri platform imwe na nyakubahwa ambassador Kabagambe Tom Close abo bose ni abantu mu by'ukuri bafite izina abantu benshi tureberaho kuba rero baza hakabaho iyi interaction tukabumva bakatwumva ni ibintu bikomeza noneho yambuto y'ubumwe yambuto yo kubaka igihugu hanyuma rero njyewe hari akantu nabonye ngeze muri Amerika kuko byabaye ngombwa ko nkora imirimo y'amaboko niga amategeko narinzi ko nzira ya mpura nambaye costume nabonye ahantu nageze muri Alabama nsanga nyangiye kwikorera moteri ya train nsanga abantu bari kuyikanika ari abantu rwose ubona badasobanutse utabona ko nyine ukuntu bameze imyifatire yabo ukuntu bagaragara inyuma bagombye kuba bari gukora ikintu gihambaye nk'icyo ngicyo nahise nibaza ese twebwe iwacu muri Afurika ni gute abantu tungana bari mu kigero cyanjye baba bakora nk'ibi ngibi so byatumye rero nibaza ku murimo unoze iyo umuntu yize A0 A1 A2 iyo agiye gukora twa turimo ahangaha Godfather yita utw'amaboko wa murimo uza unoze kuruta ko twawuharira abantu batize uzasanga mu dukiriro habayo imbaho ese nta kuntu byibuze abantu batekereza za siderurji ba metalike batekereza gukora utudinamo gukora ugasanga mbese supply nuzari ya channel ya supplying hari byinshi bikorerwa iwacu aho ngaho rero rwose
kubijanye no kwihaza muri ubwo buryo nibyo nibaza murakoze urakoze cyane havuyemo ikibazo nabaza abatumirwa kugira ngo tubone iyo niya supplying channel ikora ibintu bimwe na bimwe tudagakwiye gukenera hanze byagenda gute kugira ngo nk'i generation batangire bahangire imirimo murakoze urakoze cyane twihuta reka nze dufate Gavi ikibazo kimwe mugabe hanyuma Afrika ndaza gusaba Ignatius aze gusubiza icyo kibazo ikibazo abari ugifata aze kugisubiza nyuma y'abangaba kuri icyo kibazo abe abajije ni nk'igitekerezo ni nk'icyifuzo ari gutanga cyangwa ni ubwaraza gusubiza twihuta Gavi igitekerezo cyawe cyangwa ikibazo cyawe murakoze ngewe ni ikibazo ndabanza nsuze kandi nshimire abatumirwa bawe ndetse na moderator Mugabe umuntu nemera cyane bo u Rwanda mu by'ukuri yururebye umunsi ni igihugu gifite ejo hazaza haba ku banyarwanda ndetse n'abanyamahanga kuri uyu munsi u Rwanda rufite navuga ngo ni agenda cyangwa se ikintu cyo kuba kishaka ku attractinga umuntu wari we wese si ukuvuga mu Nyafurika n'umunyamahanga wari we wese ushobora kwifuza cyangwa se gushaka gutura mu Rwanda ikibazo cyanjye kiri very close n'ikingiki abi yarabajije kirabaza ngo ese abanyarwanda biteguye bate gukompeta cyangwa se guhatana n'abanyamahanga ku soko ry'umurimo ubwo ibi mbivuze kubera ko hari ibihugu uyu munsi bifite challenges yuko birimo bivuga biti abaturage babyo barwana bavuga bati abanyamahanga ni benshi mu gihugu badutwaye tuzi ibintu nk'ibyo ngibyo natanga urundi rugero kuri Tanzania bafite system iyo ushaka gushora imari you have to be with n'umunyagihugu waho ngaho muri Tanzania kugira ngo ubashe kwemererwa gukora business so nkibaza ngo abanyarwanda biteguye bate mu gihe kizaza barimo baritegura bate kuzakompeta n'aba banyamahanga bava mu bihugu bitandukanye bazaba bari ku soko ry'umurimo mu Rwanda murakoze cyane iki kibazo kiri dedicated ku bantu kiri kibajijwe buri wese ushobora kugisubiza muri aba speaker mwateguye murakoze cyane all right urakoze cyane ikibazo reka dusabe nyakubaho ambassador Vincent Karega aze kugusubiza hanyuma twihuta Mugabe ikibazo kimwe hanyuma ibingibi bisubizwe hanyuma noneho tuze gufata ibindi by'abasigaye dusabe umuntu abaje wamaze kubaza ikibazo cyangwa igitekerezo cyo n'inyunganizi amanuke duhe abandi umwanya kuko ngiye gusubiza mukanya ijambo moderator kugira ngo akomeze kuyobora ikiganiro Mugabe twihuta murakoze cyane mbaje gushimira abatumirwa ndetse namwe ikibazo cyanjye kiragira kiti kera cyane twari twe iyo mvuga twe ndavuga abanyarwanda twari hamwe tukajya nabo bo mvuga n'abanzi tukabarwanyiriza hamwe ubu siko biri noneho nkabaza nti ingamba zihari zikora neza cyangwa hari izindi mbaraga zigomba gukora gushyirwamo murakoze subiramo ikibazo cyawe Muga ndavuga ngo kera cyane twe abanyarwanda hari twe hakaba nabo bo ndavuga abanzi ubu siko biri kera twabarwanyirizaga hamwe ubu siko biri nkabaza ngo ingamba zihari zikorwa neza cyangwa hari izindi mbaraga zikenewe kongerwamo cyangwa se ubundi buryo bikorwamo murakoze urakoze cyane kuri icyo kibazo reka iki kibazo nacyo ngihe ambassador aze kugifatanya na kiriya cy'uyu musore uvuyeho African boy twihuta hanyuma none tujye kubatumirwa basubiye nyuma yawe ndumva hari umwe utaravuga ni love nyuma y'ikibazo cyawe turajya kwa love hanyuma abatumirwa basubiza ibyo bibazo
African boy. Murakoze cyane Godfather na Mugabe mwafatanyije gutegura iki kiganiro ndashimira n'abatumirwa bacu. Nihuta ikibazo cyanjye cya mbere ndakibaza ambassador Vincent Karega honorable ambassador na mbanje kubasuhuza n'ikindi kibazo cyanjye kiragira kiti mwabaye mu bihugu bitandukanye ubwiyunge mu banyarwanda mu Rwanda ubu ngubu bugeze ku kigero kirenga 85% ariko urebye abanyarwanda batuye hanze usanga bikiri hasi nababaza nti mwaba mubona biterwa n'iki ese ingamba zo kuba icyo kibazo nacyo cyakemuka zabizihi icyakabiri ndakibaza honorable Ignatius Kabagambe na mubaza nti nawe ndabanza kumusuhuza nk'umurezi ubu none aha umubare munini w'abanyarwanda n'urubyiruko kandi turabizi ko urubyiruko arizwe mbaraga z'igihugu nababaza ni byiza hashyizweho uburyo bwo kwiga ariko umubare w'abantu babona akazi ni muke nabaza ni mwebwe nk'abarezi ni iyihe myumvire mushyira mu banyeshuri yo kumva ko buri muntu wese urangije ishuri atazahabwa akazi na leta ahubwo nawe ashobora kureba ubundi buryo yagira ibyo akora nkomoje no kubyo abe yavuze icya gatatu ndakibaza Tom Close Dr. Tom Close nawe nagusuhuje nk'urubyiruko umwe mu rubyiruko rwiteje imbere agakora ibintu byose ukabikora uko byagombaga gukorwa nakubaza ngo ni inama ki ubona wagira urubyiruko rw'iki gihe dufite ubona rwateshutse ku nshingano aho bamwe babaye abasilayi kwina abandi bakaba bashyize ibyo bibazo ni birebire cyane gerageza ya nayo wazaga kiburi kimwe kuri buri muntu ndumva atari birebire Mugabe ahubwo kiretse nimba byabaye birebire mu matwi yawe reka minira ha murakoze thank you Godfather urambabarira tube dufasha abagabo gatoya hanyuma tugiye gutanga ijambo ku babajijwe bose wa guests nabaza mukarangiriza rimwe ninde ubivuze ndabaza nibo bari nasigaye kubazamutse muga ni love ni kibazo kimwe hanyuma no tukaza tu closing kubaza love bazi kibazo cyawe wihuta yego reka mbanze kuri bashimira Godfather n'abatumire arimo ambassador arimo Mugabo Bob Mugabe nabandi ndabasuhuza mbere mu bihugu by'Iburayanga nakunda kuvuga izina kubera impamvu ariko nabaza ambasada cyangwa nahera kuri ambasada wundi Mugabe biraba bihagije nyakuba ambasada twararakaye twagize ikibazo cy'uko hano batubazaga bati si ni kubera iki bigenze bite hari sinzi umuntu wari umutinze ubwo narinzi ko ari wowe ariko wowe ubwo unmute everybody everyone is now muted unmute them yes maybe hari wakanze by mistake reka ataragaruka sino ariko buri se n'ibyo ndatekereza yi afite ikibazo cya network ariko reka wafatisha mu noga sinza bo aho uhera kugira ngo murakoze cyane rafu naza guguka turaza kongera kumufata ambassador Ignatius ndetse na Tom Close ndabasaba ko musubiza mu magambo make hano hasi turenda cyafite amasibo nk'atatu y'abantu mbere yuko basubiza ndasaba umuntu umugabo witwa Tom Ndahiro ndasaba Sylvain Sanga ndasaba na Elshanto ndifuza kubumva murakoze abatumirwa nimusubize reka murakoze mbaze ihangane gato reka nze nsabe papa Tom Ndahiro utumwa nabonye nibyo bigukundiye wazamuka na guhaye request so wazamuka hejuru nta kibazo ya kwahite muga wahereza ambasada ijambo ni ryawe murakoze vuba aravuze ati twarafunguye cyane ubu se twiteguye gute kurushanwa
Hari abatekereza ko tugomba gufunga tukabanza tukinogereza tukazafungura turi twaritoje bihagije kugira ngo dukore competition, ariko competition ikorwa neza muzi n'icyo mukompetinga nacyo. Gufungura byaduteje imbere cyane ku buryo umuntu atajya muri detail zose. Mbere twari dufite matera yitwa Rwanda Forme gusa, ariko kuba twarafunguye haje z'abandi z'Abatanzania z'Abakenya, noneho na Rwanda Forme iravugurura ijya ku rwego rw'izo ngizo, ubwo birahinduka. Ubu ngubu usigaye ubona ibicuruzwa by'u Rwanda byinshi mu mahanga, ari made in Rwanda, mu myenda, mu mirire, mu bintu byinshi bitashobora kujya hanze. Ibyo byose umuntu yavuga ko competition yazamutse, ariko bizakomeza binozwe binogerezwe mu mashuri y'imyuga na promotion zindi zitandukanye zikorwa na ministry ya Kamasi. Hanyuma undi yavuze ngo kera twari dushyize hamwe twese tuvuga bimwe, ubu siko bimeze. Na kera nta wahamya ijana ku ijana ko byose byari hamwe, ariko ijambo rihamagarira abantu ku gukora bimwe, kudatanga u Rwanda ryari rikomeye ku buryo abageragezaga kubihungabanya nibo bahuraga n'ingaruka. N'ubu navuze ko detractors batazabura, ariko ijambo cyangwa ibikorwa bya detractors tugomba kubaho no gukora ku buryo ari byo bitaba bitanga injyana, ahubwo injyana igatangwa n'ibyiza bifite ireme bikomeye kandi byubakiye kuri critical mass cyangwa mass critique y'aba. Network ifite ukuntu isimbutse, mugabe uramwumva? Ambassador. Ambassador. Ejo imiteni zazindukire rwose bazaje kureba. Hello. Okay. Yes, you can hear now. Turakumva ambassador. Okay. Navuze ati aruwavuze ati kera twavugaga bimwe twese, ubu byarahindutse. Ndavuga ati ntagiye na kimwe abantu bose ijana ku ijana bavuze bimwe, nuko twanyuze mu gihe gikomeye kibi aho abavugaga ibibi aribo baganje, haba mabi akomeye, jenoside yakorewe abatutsi, ibintu bindengakamere byabaye mu gihugu. Ariko iteka abatavuga rumwe bazahoraho, gusa abavuga ibizima, abakora ibizima bazaganze ku buryo abo bavuga ibibi bizabe amagambo adafite icyo ahindura ku migendekere n'imibereho y'Abanyarwanda. Nicyo tugomba guharanira iteka, bikorwe mu burezi, bikorwe mu buyobozi, imvugo y'ibingiro, mbese nk'uko bimeze ubu, kandi tuticaye ngo turebere ibibi cyangwa propaganda mbi igenda ikura. Benshi babivuzeho uburyo tugomba kurwanya iyo propaganda mbi nibe nka ya wino mu mazi meza. Hanyuma cya competition cyo mwacyumvise, sinagisubiramo. Sinzi ikindi cy'ingutu cyambajijwe, niba ari ibyo narekeraho abandi nabo bagasubiza, cyangwa nabanza nka kibabaza se cyangwa uretse gato love wait a second. Hari mugabe hari ibibazo byabajwe, ibibazo byinshi. Hari ikibazo cya African boy, hari ikibazo cya Gavi twifuje ko ari gisubiza. That's why okay cyavuga gake hari ya nange network yavagaho mu magambo make. Gavi yabajije, can you unmute your mic? Ikibazo cyawe. Murakoze cyane. Nari mfite ikibazo kivuga ngo kubera ko u Rwanda aho rujya uyu munsi ririmo kujya ni igihugu cyifuzwa n'abantu benshi baturutse hirya no hino ku isi, byarenze no kuba ari Afurika, ku buryo ushobora no ugasanga n'abantu bavuye mu bindi bihugu hanze y'umugabane wa Afurika. Bo nkaba nanone rukaba rufite uburyo rwifuza kwakira abanyamahanga, wenda ngo byose bibahera dubi biracecetse. Ayaya, Gavi, go out of space, isohoka muri space hanyuma wongere ugaruke.
Gavi nyaruka Godfather. Yes. Gavi abasohotse yogera kandi ariko nanone hari ikindi kibazo kirimo kubanza gusasira akavuga ibintu byinshi ntabwo ndi ubyihanganira. Mugabe, that's why you are here. Niyo mpamvu uri aha ngaha bashumira. Hey, straight to the point. Ubaze ikibazo cyawe niba batacyumvise gisubiremo ibya protocol bubiretse ubindekere jyewe nicyo nshinzwe. Okay, nimusubiremo nabaza noneho. Okay. Yeah, navugaga yuko u Rwanda bitewe nuko aho ruri kugana uyu munsi ni igihugu kirimo kwifuzwa n'abantu batandukanye kuba bakibamo bakagikoreramo business kubera ko baba babona yuko haramutse hagize ikintu kitagenda neza kuri business zabo ikibazo cyabo gishobora gukurikiranwa ndetse kigakemurwa haciwe mu nzira z'ukuri zigengwa n'amategeko. Bityo rero abanyamahanga benshi bagenda bifuza kuza mu gihugu cy'u Rwanda. Nge nkagira ikibazo nkavuga ngo bijyanye n'ibihugu bimwe na bimwe byo muri Afrika byagiye bigira abantu b'abanyamahanga bagenda babigana benshi ariko bikarangira abaturage bigaragambije bati abanyamahanga barimo baradutwara utuzi ibintu byinshi bikorwa n'abanyamahanga twebwe abaturage b'igihugu turimo kubura akazi. Nanone nareba kuri kuri sisteme ya Tanzania nareba ugisasira ko nacyumvise. Gava, thank you so much, gusubize. Urakoze. Ariko hari akana mfite kamwe. Oya, akandi bukaretse. No, bukaretse amasari yari atugendana. Bukaretse, urakoze. Nimbona umwanya ndaza kukongera. Okay, ntago abantu bifuza gusa kuza baraza ariko baza kuri gahunda tubazana muri priority niyo mpamvu dufite RDV kandi tukabazana mu byo. Yes, ambassador. Mwanyubaga bikaza bitanga akazi ku banyarwanda nabo bahanga akazi kabo. Nagwa nkingero twubaka Serena cyangwa ibindi byinshi twagiye twubaka. Abanyarwanda benshi ntabwo bari bazi no gutera amakaro no kubaka inyubako nziza. Bigiye ku bafundi cyangwa kampani zavuye hanze. Ubu na kampani z'Abanyarwanda iyo haje amapiganwa zirapiganwa. Inyubako zose ziri mu Rwanda ntabwo zitegereza kampani zivuye hanze cyangwa iki nabo bamenye kunogereza. Kandi bitewe n'uko habaye intangarugero zavuye hanze zigafasha u Rwanda. Rero twe dufite politiki atari abantu kwisuka nk'uko bavuga ngo Lesotho abacayina batwaye byose cyangwa Zambia cyangwa ahandi. Ariko twe biba biri ku murongo bijyanye na priority bijyanye no kwiyandikisha no kujya muri sector tudafitemo igikorwa kandi bikagaragara neza uruhare bizagira ku Banyarwanda ku buryo tutagira impungenge n'ubwoba ahubwo bizaza bifasha kwihutisha ubukungu abizana imari nyinshi mu gihe gito. Murakoze. Godfather nabazi kibazo. No, ntabwo urabizi banje ko tariko bibise. Please, urabizi ko iwanje ntabwo ariko bigenda, uramanika ikiganza hanyuma ndaza kukubona kugira ngo bigende neza. Ikibazo cyawe barahari turamufite nubwo tusigaranye igihe gitoya, reka tugendere ku murongo. Okay. Love. Ikibazo cyawe kibe muri second. Wait a second. Ndashaka kujya ku kibazo cyawe ntigitandukire topic turiho. Ikibazo cyawe ni network yatorogoye. Nyaruka. Network ariko na ndasa kunego nk'inkotanyi ariko sindi nkotanyi sha. Nuko nyakubaha ambassador no kuvuga ngo ejo bundi hari ikibazo cyabaye cyuko twabonye amakuru yuko ambassador wacu atakiriwe mu gihugu yari yoherejemo. So murumva ibyo bintu mwatubwira we kinkatwe b'abasivile baba diaspora nduva mwaduhumuriza muri make sinzi ko nabivuga bimukatubwira ko biri inkwi itaciye iki tacitse icebe cyangwa iki ibintu nk'ibyo ngibyo. Icya kabiri ni mu Mugabe nabaza Rwanda classified wayimbwiraho iki muri make. Murakoze cyane African boy, unmute your mic.
Yeah, murakoze Godfather. Gicemi kibazo cyawe to the point kugira ngo bisubirize rimwe. Murakoze cyane. Honorable Ambassador na inaba babajije ni mwabaye mu bihugu byinshi bitandukanye bibamo n'abanyarwanda ubwiyunge mu Rwanda bugeze ku kigero kirenga 85% ariko hanze kiracyari ikibazo cy'ingutu gikomeye. Nababazaga nese mubona biterwa n'iki ku banyarwanda bari hanze ikindi mubona byakemuka bite kugira ngo nabo imyumvire yo kwiyunga ibagereho murakoze urakoze cyane ambassador wafungura mike niba babumvise murakoze kucyo ababiri batashaka kumbona biri muri classified news bababwiye ko mu bibazo biriya dushinjwa bidafite shingiro ko nanye ndi ruharwa muri ibyo bibazo ubwo birabareba urwa ese ifite ibihugu ijana 190 ntabwo ariho twapfira wa mugani wawe wanabishubije nta nka yacitse icebe hanyuma igikurikiyeho ubwo tuzareba uko dukurikirana diaspora kuba itagira ubumwe kimwe n'uko bimeze mu gihugu tubanze tumenye ko miliyoni nyinshi z'abanyarwanda 14 bari mu Rwanda kandi niba bumva ku kigereranyo cya 80% birashimishije burya nta nubwo dufite abanyarwanda bageze ku 500,000 baba hanze ya Rwanda kandi no hanze burya diaspora ahanini nabumva nabohereza amafaranga i Rwanda nabatsura u Rwanda nabiteganyiriza kuzaba mu Rwanda ariko abasakuza cyane banumvikana ni babandi bafiteyo amateka mabi cyangwa bagiharanira ingengabitekerezo y'ababyeyi babo bavuga umunsi ku wundi bikagaragara ko abanzi b'u Rwanda bose cyangwa se abanyarwanda baba hanze batemera u Rwanda ariko ingamba Minisiteri y'Ubumwe n'Ubwiyunge ndetse n'inzego zose za Leta za Rwanda Day uyu butandukanye bwo gutumira urubyiruko mu matorero atandukanye birakomeza ntago bihagaze kugira ngo imyumvire ihinduke ndetse na internet irakoreshwa imyumvire irakomeza ihinduka kandi ku buryo bushimishije ko bigaragarira mu bikorwa by'abadiaspora bigenda biba byinshi mu Rwanda murakoze ikindi ntekereza ibibazo ikibazo cyawe nawe gicemo kuko ufite ukuntu wakigize rastike gisubizemo wihuta nabazaga ku bijyanye no kongera ntabwo nkumva ntabwo ndi kukumva ntabwo ndi kukumva genda mwumva nubundi sinzi nuko yabaye co-host ya namugize co-host kuko iyo ugiye kuzamura abantu kuri iyi platform bisaba kugira ngo ugire namwihafishishije kuko ugomba kugira aba co-host batatu kugira ngo abantu babashe kuzamuka nifashishije namwifashe muri ubwo buryo abe uranyumva ubu ngubu abe yes sir okay ubu ngubu ndakumva yes ikibazo gicemo kubitwa kwanjye nikaye kwa kwanyu nuko ntajya nshaka kuvuga neza nabazaga ngo hari tushe y'abantu bize kuva ku kiciro cya A0 A1 na A2 tutabona cyane mu mirimo twakwita ya indi yo mu dukiriro cyangwa se mu bufundi cyangwa se n'ahandi noneho nibi n'abakora iyo mirimo tukababona cyane mu bintu by'ububaji ariko hari ibindi hari izindi sekiteri tutabona cyane ese ibintu by'ubucuzi byo bihagaze bite mu Rwanda birateganywa gute ko mu minsi iri imbere isoko ry'ibyuma gucura kurema amadinamo n'ibindi ibintu nk'ibyo ngibyo tubona akenshi biteza ibihugu byinshi imbere u Rwanda rurateganya iki murakoze murakoze oh ni haye jambo no go ahead ndakeka urebye sinzi igihe ubiherukira hari byinshi urebye ari iyo mirimo y'imbaho ari ya plumbing ari electrical ari electronics ari aluminium byose bijyanye na
ari biri muri construction, ari biri muri finished product nka za furniture, za offices, za mazu, hari ibintu byinshi bisigaye bikorerwa mu Rwanda, ariko kugera ku rwego rwo producinga amadinamo, ama semiconductors, iki through education, through attraction ya investment, na no kugira za special economic zone, amaherezo tuzageraho dukurura abafite urwo rwego rwisumbuye babikora, ariko imyuga twitaga iciriritse iyo mu gakinjiro ubu tuvuga udukiriro, hari byinshi byahindutse ware unarehereye no kuma sanduku ahamba abantu uko yarameze mu myaka 20 yashize suko ateye imiryango, amadirishya, ibikoresho byinshi byo mu ngo no byo mu nganda ari bikorerwa mu Rwanda cyangwa biba assembled mu Rwanda ku buryo bushimishije kandi bwihuta cyane. Urakoze. Urakoze cyane. Twihuta tugana ku musozo. Gavi, ntabwo twongera kuguha ijambo, uraza kwihangana. Muga, urabyumva gute kuri ibibazo byabajijwe na Tom Close? Hari ikibazo yabajijwe kiri cyihariye, ndagira ngo gisubize hanyuma yihuta, ariko kugira kuko turacoranwa n'igihe. Tom Close ngo hari ukuntu wagiye utera imbere ukora ibintu byawe byose bikora neza kugeza aho ugeze, ngo inama wahereza urubyiruko niba numvise neza ikibazo. Murakoze. Murakoze cyane. Icyo nabwira urubyiruko ni kimwe, nuko kuba umuntu ari urubyiruko ntabwo ari status ya burundu, iba ari transition phase. Buriya rukundo iyo umuntu akiri mutoya aba yumva afite future ndende, afite ubuzima burebure, ku buryo aba yumva ko afite igihe wenda cyo kubanza kuryoshya, kubanza kwinezeza, kubanza kurya umushahara ukawumara ukongera ugakorera undi, cyangwa kujya mu kiraka amafaranga wakuyemo wenda ukayara. So ibyo bintu rero bigatuma sometimes wenda ntaragera ku bo yisaba Slay Queen ngo inama nabaha, bigatuma n'utari muri iyo nzira wenda twita yo guslayinga make yabonye atayakoresha neza. So aho abantu bateye imbere buriya, buri muntu wese mu kigero cy'abafite inshingano, guhera ku mwana muto ufite inshingano yo kwiga akaba agomba kuyikora neza, afite inshingano yo kwiga yaba ibyo mu ishuri cyangwa ibyo mu buzima busanzwe, wazamuka wagera mu rubyiruko watangira wenda gukorera ku mafaranga, nta gihe cyo kwangiza amafaranga kibaho, nta gihe cyo gupfusha igihe ubusa kibaho, ahubwo igihe urubyiruko rurimo kiba ari cyagiye nyine cyo gukora bya bindi ubundi utatinyuka gukora ukuze. Tuvuge nk'urugero, hari nk'ibintu abantu bakora iyo bari Burayi bakunze kuvuga, ugasanga niyo mirimo hanira hari, ariko umuntu akaba yaba umushomeri iyo mirimo ayibona atajya kuyikora kubera yuko yumva ko ari imirimo iciriritse. So igihe ahubwo cy'urubyiruko nyine ni igihe cyo kugerageza ibyo byose, noneho no kwiga gusavinga, kuko buriya ni bya bindi bavuga muri Bible ngo ukiranuka muri bikeya ukazabona byinshi. So iyo uri mutoya, uri urubyiruko ufite amaraso ashyushye, ushobora gukora akazi ako ariko kose, ushobora kurara ijoro, ushobora gufata risk, ushobora gutegereza, umuntu akaba yakubwiye ati ntegereza, ukaba wakwirwa umutegereje. So nicyo gihe ubundi umuntu aba akwiriye gukora. So icyo gihe rero numva mbere na mbere no guhindura imyumvire, ukareka kumva yuko kuba urubyiruko ari ikintu umuntu azabaho ubuzima bwe bwose. Buriya n'umusaza aba yarigeze kuba urubyiruko, ni ikintu kijyanye na mindset change. Tunahereye buriya no kwibwira, tujye tubirebera kuri social media, aho umuntu tuvuge nk'urugera posting nk'ijambo rimotivatinga, cyangwa ashobora nko kwandika ikintu nyine cyiza gifite abo cyigisha, ukajya ukabona umuntu umwe araje gikomentinzeho mu buryo wenda bugaragaza ngo umuntu ugikoze arahaze, cyangwa nuko we nta bibazo afite. Ntabwo mbivuga kubera yuko ntakunda ibitekerezo cyangwa imyumvire ihabanye, ahubwo nyine ibyo ngiye iyo mbireba mpita ndeba ko nyiri ukubyandika cyangwa nyiri ukubyinterpretinga gutyo ku giti cye afite nyine ikibazo gikwiriye kuba kwitabwaho. So duhere nyine ku guhindura uko twe twumva ibintu. Nsoza, buriya kugira ngo umuntu atere imbere ugerageza kureba, hari ibyo bavuga ngo as above so below,
niba ubona vision igihugu kirimo gufata ukabona imishinga minini ari bya bindi twigeze kuvuga nawe ku giti cyawe ukwiriye kugerageza kwagura vision yawe nk'umuntu kavuga uti wenda uno munsi ndimo ndakora kano kazi ariko mu myaka 5, 10, 15 nkwiriye kuzaba ndaha ukiye intego wakumva ngo igihugu cyasohoye wenda action plan ni ibintu twe tutajya dukora nk'abantu ku giti cyacu ariko ukaba wavuga uti nanjye mu mishinga mfite ngomba gukora ngiye kwiha intego yo kuzakora uno mushinga niyo nta ukora uno mwaka nzawukora mu myaka 2, 3, 5 iri imbere cyane cyane yuko niba uno munsi tugeze aho umuntu afite esperance de vie y'imyaka 70, 79 sinibuka neza bivuze ngo niba kuri average umunyarwanda azageza iyo myaka ibare nko muri iyo myaka uvuga uti se muri iyo myaka bizabimeze gute utangira ubiteganyiriza ubu ngubu ugifite imbaraga zo kwirukanka ugifite imbaraga zo gukora so tujye rero kuri ibyo ngibyo by'abasirayi byose nubundi ni mindset kumva yuko ushobora wenda gukora ibintu bishobora kugwa amafaranga utavunitse buriya ikintu kije mu buryo bwo bwihuse nibyo ndavuga ngo ikihuse cyubyara igihumye ni ikintu kijyanye no kwigisha nico dusabwa twegwe nk'urubyiruko wenda kwigishwa tukemera natwe kwiga ubundi tugahindura imyumvire ndetse tukanumva ko aho turi uno munsi n'umusaza tubona uyu munsi yahanyuze ntabwo ari ibintu tuzahoramo imyaka 10 zihirika ujye usubiza amaso inyuma usange bamaze kugira imyaka 40 wibaza ukuntu wayigejeje utarashyizeho ingamba wibaza ukuntu iyo myaka yose yapfuye ubusa so ni igihe cyo kureflectinga no kugendana n'ibigenda kubera yuko udateye imbere igihugu kiragusiga nibyo ngibyo na thank you so much Dr. Ignatius Kabagambe hari ikibazo bigeze kukubaza banza bakibaje abantu bose ariko nta muntu ndumva kivugaho ndashaka kukiguka kivuga mu magambo make kurabizi yuko jyewe nawe iyo dukize gutya bidusaba igihe kirekire cyo kuganira so ni ikibazo cyavugaga ngo hariho abantu bamwe nawe ugeze kukivugaho batumva ibyo dukora ibiki ambasada Karega aravuga ngo ni mureke urukungu rukurane n'amasaka cyane cyane ko urukungu ari rukeya mbishyize mu migani ya Jesus ntabwo ari ayo magambo yakoresheje ariko ingamba mukoresha za communication ese zirakora cyangwa mugomba guhindura strategies ndumva ari baze na mugabe Jabo wakibajije ahubwo nari numvise ibintu bigendanye n'uburezi barimo mu kazi fatiranya wihute byose ibyo ni ibibazo muga ibyo ni ibibazo bibiri bitandukanye hari ikibazo bamubajije cy'uburezi kandi kino kibazo African Boy niyo yakibajije reka iki kibazo hanyuma akagira ikindi kibazo mugabe yabajije mugabe sinzi ikindi kira kibazo mugabe yabajije kira kibazo ngiye cyanshanze uze kugerageza akidusubiremo ariko niba wacyuvuga yashakaga kuvuga niba communication strategies to communicate government mumbabarire strategies zihari ingamba zihari zo gucommunicating ibikorwa byiza by'u Rwanda rugeraho na vision ibigerwaho byose ese bikorwa neza nacyahindurwa nacyakongerwamo mubona biri success nico kibazo mugabe yabaje mugabe jabo nico yabazaga okay naye nacyo mvisha ukundi nta kibazo Ignace yasubiza kino cyo kwishuri ariko nsabe Tom Ndahiro nibigukundira use nkaho updatinga nibidashobora kuza kuko uzamugana guhaye mike kuva kare nibigukundira use nko updatinga Twitter yawe winjire muri Apostle cyangwa muri Presto sinzi telefone ukoresha use nko updatinga Twitter yawe ubundi bushya hanyuma usa nkusuka muri space wongere uze requestinge mike biraza gukunda urakoze cyane mugakomeza ariko anatana mbere yuko Jesus asubiza kino kibazo mbibutse ko iki kiganiro kiri kunyura kuri One National Radio YouTube channel biri live iki kiganiro cyateguwe na One National Radio nkuko muri kubireba dufatanije mugabe akaba yabaye ikiganiro iki ni kiganiro cyatumuyemo abantu batandukanye nkuko mubireba nshimira abantu bose turi kumwe nanashimira abatumirwa muri rusange amasaha yagiye turantu hatandukanye muga unyemerere tuse nk'ababangura tugane ku musozo kugira ngo aba batumirwa bafite inshingano nyinshi zitandukanye zinabaremereye cyane tuze tubarekura bagiye kuruhuka rekera ukabagangwe sobanura ndi utacyakomere kuko isomo nize
bigendanye no kwigisha Ikinyarwanda ejo twabiteze amatwi nibwo bwa mbere nari numvise inka gucika icebe ubundi byo nari nzi ni avuga ngo ubuzi cyane gure nka avuga ngo dore urucebe rwayo cyangwa se ariko ibyo yashaka kuvuga ni nko kuvuga ngo nta gikuba cyacitse naho ubundi bigendanye n'icebe n'amabere baravuga ngo ntabwo yaciye inka amabere nuko reka rero nihuse mvuge ku bintu byigeze kubazwa n'umuntu ariko byerekeza mu bintu by'uburezi abarimu ndetse n'ibintu biganisha nko ku bumenyi ngiro iyo ndebye ibintu bibiri ndavuga two points ku byakozwe two points ku biteganyijwe gukorwa hashyizweho amashuri y'icyitegererezo yahoze avuga ibintu bishobora abona bikorerwa hanze kandi abona hano naho bishobora ireme ryabyo ryakwiyongera amashuri y'icyitegererezo ya centers of excellence yashyizweho nicyo agamije ikindi amashuri y'imyuga ariya nanone umukuru w'igihugu yavuze ejo ari mu mirenge 90% 392 buriya nicyo bigamije imirenge yose bikazageramo umuntu ejo yasabaga ko byajya ndetse buri murenge wahabamo ibiri ibyo ngibyo rero mbivuze byose naho biganisha ibitekerezo biba biva mu mbuga nk'izi ngizi mu mishyikirano n'ahandi nibyo bituma bikomeza kunozwa byose bigendanye n'ubureme ireme ry'uburezi and I know for sure ko going forward biriya bya amashuri y'icyitegererezo mvuze centers of excellence hari gahunda ifatika yo kuyongera iyo ngibyo tubyumve kandi tubyemere imvugo niyo ngiro kandi hazongerwa umubare n'ubushobozi by'abarimu integanyanyigisho imfashanyigisho ndetse n'ibikorwa remezo birimo n'iby'ikoranabuhanga ibyo ngibyo iyo bigendanye n'ireme ry'uburezi nk'uko nabivugaga bihita bisubiza ibibazo bibiri abantu babiri batandukanye bavuze kunoza ibyo dushobora gukora neza mu buryo bwa tekinike no gutuma abantu basohoka mu mashuri bashobora kwihangira imirimo harimo n'abarimu ireme ry'uburezi iyo rikomeje kuzamuka abavuye mu mashuri makuru basohoka bashobora guhabwa akazi ariko igihe batagahawe bashobora no kwihangira kabo murakoze ariko mvuge kuri icyo cya communication ibi bintu bya social media biradufasha cyane birunganira cyane ubu bintu turimo gukora this is not a government communication this is country communication powered by social media rero iyo duhurije hamwe abanyarwanda na leta tugendana government communication igakora ibyabo twaza natwe muri communication yacu hano irimo abari muri leta abahozemo n'abandi banyarwanda bagendana hamwe abo muri leta abo muri private ni ukuvuga ngo social media thank you very much Robert thank you very much Godfather ibi bintu bizafasha cyane muri communication y'igihugu twese turi abakada b'igihugu turi intore z'igihugu duhurize hamwe abo muri leta n'abo muri private sector n'abo muri civil society thank you so much Ignatius ibi byose bizadufatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza kuri communication y'igihugu cyacu in brief ndifuza Godfather ndagira ngo tubigendanemo neza iminota yanjye iriho irabara hari ikibazo bambaje kuri Rwanda classified ariko icyo gicyo hari ikintu hari akantu gatoya nifuza gukora gato cyane murambabarira gatoya ambassador are you there urahari yes I am urakoze cyane ambassador ubundi kuva kwa mbere kugera kwa gatanu ubundi ambassador bakoreye haba harimo byinshi utareba nk'uko minisiteri y'ubuhinzi uvuga ngo yakurikiye ubuhinzi ibikorwa remezo yakurikiye ibikorwa remezo biba biri
subjective activities zijyanye no kubaka relations cyane cyane zo ntago ari bifatika ku buryo bw'amaboko ariko biba bifite icyo bivuze muri communication n'igihugu n'inzego zacyo ariko hari ahantu wa mugani ubaje icyo kibazo wifuza kumenya ati tudahari ahantu runaka igihe runaka hari icyo u Rwanda rwahomba wasanga ari icyo washaka kuvuga maybe not kuko isi ni ngari hari ibyo utabona ibumoso ukabishakira iburyo hari n'umubano utagira umusaruro munini cyane uhambaye kubera ko hari iyo ambasada cyangwa adahari nabyo byose no gushyira ku munzani umuntu akareba none se ambasada mu kazi wakoraga rimwe no guhiga abanzi b'igihugu urabizi ko ari oya kuko nta myitozo yabyo nta maboko yabyo mfite ikindi nta n'ubwo u Rwanda rwaba uruswa ku buryo intumwa rwatuma kujya gufata cyangwa gufata umuntu ku kanigo yaba wawe watanze inyandiko ku mwami cyangwa ku muperezida w'igihugu unarinzwe n'icyo gihugu akaba ari nawo b'intumwa ababivuga ni no kutamenya n'agaciro na n'icyo ambasada ubunda bashinzwe reba nk'aba ambasada b'amahanga bari hano mu Rwanda umutekano wabo ni polisi y'u Rwanda buriya ihushizwe ko nagubazanye na polisi zabo bahita banatubera danger urakoze cyane urumva iki kibazo mubaje nyuma cyafashwaga n'ikintu kubashije mbere akazi ka buri munsi ka ambasada ngiye kuko najyaga babarega ngo mushaka abanzi b'igihugu nkagira ngo ngenda hari amakuru akorerwa muri ambasade nazi so niba ari gutyo bimeze ibindi ndasubiza ikibazo bambajije cya Rwanda Classified urakoze cyane ambasada Rwanda Classified unyemere abanzi b'u Rwanda impamvu bamvuga cyangwa bavuga abandi ba ambasada ni ya communication problem iyo ambasada ari mu gihugu aho bari ku bwinshi none akajya asobanura aho u Rwanda rugeze n'ibyiza rukora bisa nkaho narrative yabo isubiye hasi ibinyoma byabo bitahuwe mu byukuri nibyo bavuga ko umuntu yabahize nka Kayumba yagiye avuga ibintu muri South Africa none mvuze uko bimeze mu Rwanda hazana image akagaragara ko avuga ubusa ibinyoma icyo gihe mba namwibasiye namwishe namurangije ariko tutambuye nigeza mbona sinamubonye imyaka 9 yose namaze hari urakoze cyane ambassador so bapfa mu bitekerezo niba ari gupfa mu bitekerezo if you don't have ideas you better shut up now ibyo nabyumvise abambazaga kuri Rwanda Classified necessarily numushinga w'ibitangazamakuru bikorwa ahantu mu gihugu umunyamakuru bakeka ko yaba yishwe na leta bahagambiriwe yuko inkuru yari afite iburizwamo noneho hakaba uwo mushinga wo guhuza ibinyamakuru kugira ngo batangaze inkuru y'uwo munyamakuru wapfuye yashakaga gusohora isoko unfortunately kuri Rwanda Classified ntabwo bagaragaje umunyamakuru bavugaga wishwe John Williams wodet ivuga ko yishwe na accident ntabwo batangaje inkuru ye urugero niba byanse yavuze ngo inkuru yararimwe kwikorana na John Williams ngo ingabo z'u Rwanda ziva muri Congo ari jyewe nzi byanse nari nzi na John Williams yari inshuti yanjye ntabwo ari abantu bashoboraga kwicarana ngo banakorane hari n'ibiganiro kuri YouTube abivuga so ibyo ngibyo ni icya kabiri ni inkuru zirimo zose ziri biased mu itangazamakuru ziri biased ziri unprofessional mu itangazamakuru kirazira gutangaza inkuru z'uruhande rumwe icya kabiri harimo n'inkuru zishingiye ku mabwiriza ukumva sosi wabahaye amakuru nawe ntabwo bihagazeho yumvise ngo baramubwiye ibyo ntabwo byemewe mu itangazamakuru ikindi
hari umuntu bazanye witwa Eric Ruzindana ngo ne hitman wa leta ngo ni ngo na assassin wa leta y'u Rwanda ari yohereje. Eric Ruzindana ni umusivili has never attended any military training. Ibyo ni ibintu umunyamakuru yagombaga ku verifying. Ibyo byose nicyagombaga kugerwaho n'impamvu y'uriya mushingani yagezweho. Ibintu byabaye too unprofessional, biba political, bizamo propaganda. Abantu abanyamakuru bo bahisemo kwitavinga na abantu bo muri opposition, of course. Well, sinzi ko nabita na opposition. Na abantu bamwe bagiranye ibibazo na leta y'u Rwanda bahunga accountability, barabazwa, bara aho kugira ngo basubize ibyo babazwa baratoroka. Kandi nyamara hari umuntu nkanje wabajijwe ibyo mbazwa, ni kaza no muri gereza urukiko rugira umwere ndagaruka, ntabwo natoroka u Rwanda. So bo kuba bari iyo ngiyo bakavuga ibyo ngibyo abanyamakuru akaba aribo batoranya badaheruka no mu Rwanda hashize imyaka icumi, bakaba aribo the source of information in Rwanda, it's very absurd. Hari n'abanyamakuru baje hano mu gihe cyo kwibuka that bafata amashusho ariyo bari barimwo kugerageza ku guhuza n'ibyo bavuga, ariko amashusho bakoze bari bafite good opportunity to verify the information bafite, kandi baje mu Rwanda babizi yuko bazakora iwo bushinga. Uwo mushinga ntabwo bajya bawutera inkunga utamaze imyaka ibiri, barawukoze muri Mexico, barawukoze muri Cyprus, barawukoze muri India, bawukoze ngira ngo no muri Ethiopia. Bamaze kubikora biriya bintu ntabwo ari umwihariko w'u Rwanda, bamaze kubikora ahantu henshi abanyamakuru bikira hamwe bagakurikirana igihugu runaka, cyane cyane abanyamakuru bishwe. So ariko unfortunately uriya mushinga watwaye miliyoni y'amadolari, ariko akazi kakozwe nobody talks about it. Ibinyamakuru biri serious, BBC is quiet, CNN is quiet, Ari Jazeera is quiet, kuko it's not news. Ibindi bagiye bafata ibintu bya kera bakongera bakabigarura. So to me it is journalism went wrong, it became purely propaganda. Nicyo gitekerezo cyanjye. So Godfather, yes sir, ndagusaba yuko ureba iminota higeze, niba wakira abantu nurenza abantu batanu. Ntabwo twongera kwakira abandi bantu. Ah, ibyo ndabikwemereye. Ntabwo twongera kwakira abandi bantu, amasaha yagiye. Ariko dufite Sandrine warambwiye gushaka ijwi rya bari n'abategarugore. Sandrine wazamutse kuva kare, hari igitekerezo cyangwa ikibazo wari ufite? Awi mwiriwe, murakoze. Ni nk'ari igitekerezo ko nagari ikibazo. Twavuze hari ibitekerezo byatandukanye cyangwa se ikiganiro kindanye n'uko iterambere ry'igihugu rimeze muri quatre politique sociale économique gutyo. Si muri sociale rero ngiye fomi mbabonayo niba sociale cadre sociale sécurité be protected cya promoted bitambona ko n'ibindi tuba dufite probabilité hejuru yuko nabyo byazamuka. Si nkareba rero nkavuga nti muri sociale vraiment u Rwanda turi ku avance, kuko niba tugeze kuri etape yuko mituel nafashe urugero rwa mituel ni ikintu njya ntekereza nkumva birandenze. Iyo n'umuturage asigaye abasha kujya kwa muganga bari no muri cadre yatuma tutakirembera mu rugo kenshi, kubera ko kwivuza ntabwo bikigoye n'ibintu biba warateganyije mbere. Mbona uburyo mituel noneho tugeze kuri etape yo gutekereza ejo heza, minsi noneho umuturage gutekereza kwizigamira ejo yashaje. So, ibyo bikatwereka ko u Rwanda rw'ejo kuko bari ubu ngubu bari gukora mu minsi izaza batari kubasha gukora none nabo bari protected ni ya vie sociale yabo. Nkabona ko ni politique nziza cyane leta yazanye, ahubwo diaspora namwe ntabwo nshizwe kwamamaza cyangwa se ku marketing, ariko mu bitekerezo umuzi namwe mu supporting iyo politique mu gihugu cyacu. Ikindi kintu navugaga nahuje ni titre nkuvuga ngo u Rwanda abanyarwanda bifuza, hari ijambo president wa republika yavuze mu kiganiro yagenye na RBA, ntabwo ndivuga textuellement ariko narihuza n'iyi titre. Abarore yaramubajije ikibazo cyo gusa n'iyi titre vraiment, aramusubiza ati u Rwanda rw'ejo turarubonera uko turi kurera abana uyu munsi, urubyiruko uyu munsi nibo bari
ufite forme turi kubashyiramo niyo ejo Rwanda ruzaba rufite nkavuga ngo ni waka nubwo twabyumvishe muri speech ariko ni waka turebe ngo urubyiruko abejo turi kubashyiramo ihe forme twifuza ku Rwanda kwejo hazaza ikindi rero nkavuga nti ababirwa basebye u Rwanda bagira gute niba wanyu bavuze yuko baburaye udahari ntago kujya kubaza umuturanyi ari byo byihutirwa wayo no tutabaza iwanyu direct ukajya gushaka ayo makuru y'ukuri ho kugira ngo ujye kubaza ahubwo umuturanyi nkavuga nti rero niba wumvishe umuntu kurwanya leta ari kuvuga nabi utari mu Rwanda izi beta kushaka amakuru mu gihugu cyawe kurenza kujya gutega amatwi abandi bakomeza kugiharasinga murakoze urakoze cyane thank you so much wafata like hanyuma noneho tugana ku musozo mugabe ijambo ni ryawe niba hari ikintu ugira abatumirwa hanyuma noneho nanagusabe abatumirwa bacu basezeje murakoze cyane reka banze nshimire cyane abatumirwa bacu ambassador Karega thank you very much for being with us kandi urakoze cyane thank you Mr. Igracias Kabagambe ndagushimiye cyane buruko tugukeneye turakubona urakoze cyane it was a pleasure my brother thank you umuhanzi akaba n'umuganga Tom Close thank you very much my brother thank you maze no kumva indasano zawe urumuhanga urakoze cyane murakoze ndabashimiye abari baduteza amatwi namwe mwese ndabashimira cyane abona ashobora kuvuga amazina muri benshi nabwo nabavuga amazina jewe nitwa Mugabe Bob cyangwa se Mugabe Robert nanjye ndabashimiye ijambo ni ryawe Godfather Imani barinde urakoze cyane by'umwihariko reka nanjye nonge muri ryawe nshimire bwana ambassador Vincent Karega kuri uyu mwanya waduhaye ahantu sinzi aho baherere muri Afrika tugeze hafi saa sita za ninjoro ariko ari wige cyane ariko mu byukuri murabona aya masaha nicyo kintu yaramaze kuvuga cyangwa bavuze ndebe aya masaha ariko bagafata initiative amasaha yo kuruhuka bagafata initiative nkingi yo kuza gukomeza kubaka no kuganiriza urubyiruko n'abadukurikiye reka ngushimire by'umwihariko shimire Tom Close n'ukuri pe wakoze cyane ufite inshingano nyinshi ugira utya urazwigomwa aya masaha uri kumwe natwe papa Kabagamba thank you so much wakoze pe ndabashimira by'umwihariko ariko cyane ndongera nshimire by'umwihariko One National Radio n'umuyobozi wayo nshimire One National Radio pe bimvuye ku mutima mu ruhare bagize kugira ngo kino kiganiro kihabe mbibutsa ko muzi ya kugikurikira no kuri YouTube cyangwa kubaje none aha kiri kunyuraho cyanyuzeho live ba streaminze kiriho mugende mukirebe kandi mukore subscribe ibiganiro nk'ibi ni ibintu bigiye guhoraho ariko mbere yuko tugana ku musozo reka nsabe iki kintu ngiye gusaba ku batumirwa twari dufite uyu munsi reka mbaho ubutumwa mu budutwarire nk'urubyiruko baba barafashe initiative especially kuri izi platform turabasaba nk'abafite ubunararibonye nk'abayobozi mujye mwitabira ubutumire muze muganirize urubyiruko rukoresha social media biragorana kubabona biragorana kugira ngo muboneke muze muganirize uru rubyiruko cyangwa muganirize abantu benshi ahangaha turi ahantu henshi hatandukanye ugiye kureba ahantu duhurira anga abantu bari impande zose zizi ariko biragoye murebe uyu musaruro ikiganiro kigiye gutanga murebe ibiganiro amagambo avugiye muri iki kiganiro dukeneye abantu baza kutuganiriza bafite ubunararibonye nk'ubwo abatumirwa b'uyu munsi bari bafite kandi ntekereza ko iki kiganiro mbonye ko abantu baje bakicara bagatega amatwi kandi bumvishe byinshi reka dusabe ubutumwa mu budutwarire aho bugomba kujya social media ihuriraho abantu benshi kandi bafite byinshi bashaka kumenya nimureke itubere imwe mu nzira itwicaza ku ntebe y'ishuri kugira ngo twige byinshi aho muzaba mutari tuzakore cyangwa dukoreshe ibyo mwaduhaye ndabashimiye cyane mbibutse ko this was Godfather Mugabe as moderator wakoze cyane abatumirwa mwakoze audience mwakoze cyane ndabashimiye ku mwanya wanyu kuza mugatega amatwi kandi mukabitwara this was Godfather reka mbashimire turarangizanya n'iyi ndirimbo nsezerera abo twari kumwe muri aya magambo